Yego Robert ikintu naguhumuriza njyewe ndi mwene wabo wa Fande Ruharaza musaza w'umugore wawe ikintu tukwifuriza ni ukuba wa planinga gutaha kandi nta kitashoboka ubifatanyije n'u Rwanda turagukunda turumva ko wakora reconciliation wakoze turumva wataha kandi uzababarirwa urakoze cyane se mu byukuri yahunze leta yahunze RDF cyangwa yahunze umuntu cyangwa se abantu ku giti cyabo kugira ngo tumenye aho cyangwa ubutabera kugira ngo tumenye aho tumushyira udasanga ashaka kudukoresha ikosa ryo kumufasha ugafasha kandi uri gufasha igihugu urubyiruko rwagukundaga cyangwa se rwifuzaga gukura rugera ikirenge mu cyawe ni iki warubwira ku bijyanye no gukuraho urujijo bafite ku cyatumye usohoka igihugu kuko amakuru menshi asohoka agiye avuga ibyabo bitandukanye nyamara mu by'ukuri ntabwo turabona conversation yawe uza ukiriyaringa bas na kimwe mu bintu bikuvugwaho watufashije ukatuvana mu rujijo bas tukamenya kimwe mu bintu byaba byaratumye utoroka igisirikare cy'u Rwanda nk'uko bivugwa ano tanye turoba turaho murabo neza amakuru amakuru ni meza urakomeye ndakomeye kubera imana kama mugabo imana n'ukuntu ukunda igitsina ubusiga ukunda imana bigeza amakuru yawe ose warakije urinde tuvugana nitwa Godfather ntabwo nzi ariko umuntu yavuze ngo uraha urashaka ko abantu baganira nawe urakomeye se ngenda komeye Godfather se n'uhemuka cyane Godfather sinu umunyarwanda urumva ntabwo ikinyarwanda nyine ugomba kumubwira ati mba muri iki gihugu iyo nitwa Robert Kabera ndakuzi nose nguhamagara ntakuzi wa mugabo ubwo urumva nabonye nimero ndaguhamagara nguhamagara ntakuzi so umuntu aduhaye video umuntu ampaye video yawe ubu turi kuvugana hari abantu ni ikiganiro ntabwo ikiganiro kiri open udatekereza ko nguhamagara ndi kuvugana nanjye njyenyine urumva umuntu njyewe ndaza kwisobanura aho gutera njyewe nkoresha Twitter urumva so yego umuntu uvuga ngo banyoye so the thing is umuntu araje ati nagwabwiye mwebwe aravuze ngo yanyoye nyine yabwira ngo umwana yanyoye umuntu araje ati Robert akeneye ubufasha umunyarwanda guye i Bugande ni mutabara umuvandimwe Robert ufite igihe kibazo yewe rero bitewe n'imibereho yanjye ndimo station ndimo ntacyo nkora na mbere mu mfite ntacyo nkora mbaho gutyo ndahantu hadasobanutse nyine ariko atari heza ku buryo umuntu abonye uburyo yashiftinga ko niba uzi ikintu cyitwa manegeka ni amanegeka niyemo amwe yacitse mu Rwanda bimwe byakitse mu Rwanda hano ubu birahaba ngano ni mu gishanga first of all hanyuma ukaba ukeneye ubufasha bumeze bute mushiki yanjye urabona ko ibintu byose ari n'imibereho ya buri munsi ibintu byose hano biba bikenewe haba hakenewe ni amafaranga yabikora ari ugukodesha inzu ni amafaranga gushiftinga nyine kuva muri ubu buzima kubaho kugira icyo wanarya ni amafaranga kugeza igihe imana izatangira inzira zo kuba mbese urabona umuntu gupfuye umunsi wapfa ejo niko biba bivuze ni ukuvuga ngo uramutse ubonye ushiftinze mu nzu ni ukuvuga ngo imana yaba ikuzamuye mu rundi rwego noneho n'uru rwego ikabona ukuntu yakohereza ku rundi Robert ntabwo ukoresha Twitter so ubufasha ukeneye ni ubwa financial ukeneye ubufasha gufatika
financial kabisa nkuko bivuze nuko bimeze. Robert kubera iki bishobotse mu Rwanda ntekereza ko nta manegeka arimo bishobotse ko abantu bagushakira uburyo usubira mu rugo byakunda ukaba mu manegeka mu gihe kitari cyawe birashoboka? Ashiki yanjye ntabwo byo byakunda byo iyo icyatumye mbi mu nzu ubu ngubu ntabwo cyatuma ntabwo kigeze kirangira. Ni iki cyatumye uba impunzi? Ni ukugira ubu ntabwo abantu baza kugufasha batumvisha like what is going on. So uraza kugira hano abantu bari kukumva, so tukeneye kugira ngo abantu bakumve, ntabwo nakubwiye ari njyenyine. Wamwe mu bantu baranyumva ntabwo abigusobanura ntabwo ari ibyo nashobora kubijya kuri telefoni cyangwa mu ruhame, kandi ibyo ngibyo narabyirinze kuva na mbere hose. Umuntu iyo afite ikintu ageze ubwiru akigira ubwiru gusa, iyo umuntu yabaye impunzi akagenda ni ukuvuga especially nkatwe abantu b'abasirikare already ubumeze ubusa buri kumusirikare yadizatinze akahunduka arafu akava no mu gihugu cye akajya mu gihugu kitari cye immediately ashobora kubitwa nka duhi kuko dizata abafite undi musimama barirwamo babyumva neza. So nuvuga ngo ntabwo nafata niteruye ngo ngene se mu Rwanda none hari n'izindi cases nashobora kukubwira udashobora kuhita umenya, cyangwa niyo mpamvu nakubwiye nari kese udashobora kuvuga kuri telefoni udashobora guexplaininga umuntu ngo ashobore gusobanukirwa ibyo ari byo, nta nubwo ari ngombwa kubibwira abantu. Ikindi cya kabiri cya gatatu nakubwiye ni nje narakijijwe nk'uko wabyumvise cyangwa ukuntu watangiye ubimbaza ndakubwira ndakijijwe, kandi iyo nakijijwe mbabarira byose abame mukiye narabababariye. So iyo ngiye mbigarukamo mu kanwa mbivuga mbiririmba nsa nkaho mba ntacyo nahinduye mu mutwe wanjye cyangwa nahindutseho, nsa nkaho nyifite umujinya w'uguhemukirwa. Uvuze guhemukirwa, nubwo guhemukirwa mu binyamakuru Robert ugenda uva mu gihugu utoroka unyura inzira ya panya, hari byavuzwe ko wavuye mu Rwanda uhunze ibyaha kuko wari warepinze umwana w'umukobwa wibyarira ku giti cyawe, niyo makuru dufite wahunze ubutabera. Ibyo bintu byaba ari ukuri nibyo? Ibyo nabihakanye kuva na mbere ibyo bintu ngo hari benshi bagenda bahora n'ikibazo. Abaswahili nakuye abaswahili bacu umugani ngo akutukanayo hakucyaguriye tusi, bisobanuye ngo ugutuka ntabwo akurobanurira ibitutsi, arunda byose akabyegeranya akabikurundaho. So uwatekereje icyo cyaha akakikuriyetinga mu kwezi kwa karindwi, kandi bivugwa ko cyabaye mu kwa cumi na kumwe, akongera akagisohora no ku itariki zo zose, byari bisekeje. Nabyo nigeze nkora, nari mbuze iki, nabanaga n'umugore mu rugo, ni nawe nafashe ukuboko ngo duhunge tuva aha dukize amagara, ni nako byagenze twarahunze. Then ibi byo kuvuga ibi jambo iryo ngiryo naho ryakomotse n'uwabitangaje ngira ngo yabuze naho ahera ansaba imbabazi, asiyo ko nta gihugu gisaba imbabazi umuntu wose especially umusirikare. Ni jyewe akavaho uvayo nkavuga nta musore amusore nkagaruka, ariko njyewe ndi ukwanjye nyine n'Imana yanjye, n'ubuzima ndimo n'ubwanjye nyine n'Imana yanjye. So sinshaka kugaruka inyuma muri kese, ari umuntu umfasha yamfasha abishatse, ariko atari ukumbaza ibyaha ibyo nanyuzemo ibyo bandega ibyo yakozwe yabaye iki njye kwisobanura. Umuntu aho ni nko gucunaguza umuntu kujya kumuha umuntu niwe ugiye kumufasha ugatangira kumbaza niko ubundi wari inzu ukena ubifitewe n'iki, yewe wari inzu umera gutya kubera iki utabigenje gutya, niko ibyo ni ugucunaguza ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugufasha umuntu. Wajya gufasha umuntu ngo kuki wavuye mu gihugu wanyu wagarutse kwa so ukarya, wagarutse kwa nyoko bakakugaburira urinda usabiriza, urumva yaba ari at least ngayo ngoko rero. Robert, mbere yuko nza hirya ntabwo uze kutwihanganira nk'urubyiruko nk'abantu, reka mvuge nk'abafana b'umuziki, reka nkuzandimureka nkugarure muri showbiz, sibyo?
ngiye kukuzana muri showbiz kuko ngiye wende umuntu wakundaga like cyangwa ukunda ibihangano byawe ko uruko wari umuhanzi kandi n'uyu munsi ntekereza ko ukigifite iyo mpano kubera iki utaririmba byagenze gute ku buryo udashobora kuririmba Uganda si ubwa mbere wari ufite abantu bakoraga nabo korabo byagenze gute ku buryo ugera aho n'abasita kudashobora no kuririmba kugira ngo impano yawe igutunge muri situation urimo hari umugani nigeze kumva kera ngo mu Bugande Uganda ifite ibice bibiri hari ibice byinshi cyane I mean hari agace ka Nkole hari n'agace ka Yuka Buganda Buganda nyirizina Buganda nyine yakabaka uso Muganda yarongoye mu yashatse mu Banyankore arongoye umukobwa wabo arangije abagande iyo bageraga iyo basonzaga baryaga ibijumba mu gihe cy'inzara nkaho ruzagayo noneho abanyankore bo basonza bagera muri iyo muri ya nzara nkaho ruzagayora iyo nzara bo bakarya ibintu byitwa inguri inguri ni ibintu by'ibikoro binuza by'insina bagafata insina bakayitema bakayifata neza bakayiteka bakayirya kugira ngo ntibapfe so noneho umugabo yajyanye yavuga umugore we ariko se ibijumba ko bigiye kutwishya muri iyi zara twagiyonye tugahindura kundi afata umugore we arashobuje bajya aramusorera mujyana iwabo bagezeyo babatekera ibyo bikoro binuza by'insina kubirya mbese ni nko kurya mastike bamugaburiye atangiye kurumaho aramukorwa ati aho kurya inguri narya ibijumba kandi ibijumba mbanyankore babifataga nk'umureti bavanaho inkoni bari bagiye kumwica ngo uzi gucurirana okay, Robert, ushatse kubivugira ni iki urambwira kuririmba udashinga arabyina okay, aririmba iki motivation morale ntayimba kivit okay reka ngarukire kuri iki kintu kangaruke kuri iki kintu mbabarire kuko nakubwiye ko hano hari abantu barimo gukumva ntabwo ndi njyenyine sibyo aha ngaha ndashobora kumekinga ibintu clear aha ngaha urimo kumva n'abantu uri ndabona space maze kwinjira ngo abantu ijana sibyo uri live urimo kutega amatwi uri live abantu ijana bari gukumva so the thing is my question is hari ikintu mbere yuko n'aha ngaha umuntu abyumva ndashaka kugira ngo tube clear ntabwo nkubwiye ngo utubwire izo nani iyo staff cyangwa ibintu byawe ariko nk'umuntu hano of course turubyiruko turabanyarwanda turanga kugira ngo tuganire nawe so the thing is cyashaka kubaza ni kingi ke Robert uti ibyo bakuvuzeho barakubeshye ntabwo tuzi kubereza amaso hanyuma tuvuga ati yo Robert no nta ugerageze kutwumva so ikibazo nibaza ni kingi ke uravuze ngo umuntu wakubeshye no gusaba imbabazi ntibyakunze uba ari umusirikare cyangwa uri umusirikare sintekereza ko n'uyu munsi no kuvuga ngo uri desert ntabwo wigeze usezererwa iba still a soldier Robert kuzi ko imyaka wari umaze mu kazi wamaze kiriya gihe cyose utizera ubutabera why don't you trust him ukizera ubutabera ukagenda ukagwa justice n'iburengana umva yes sir icyo nagubwira cyo njyewe nagava mu kutizera ubutabera yego ari ubutabera wabwirwa n'iki ko wenda ubutabera arimo bamwe muri bo bambwiye ngo Robert birakurangira cyangwa se n'ahandi hose at least keza amagara yawe ikintu cyategurwa ariko umuntu nta wangwa na bose aho ndakorobesheje gusa ngo nka urugero so ibi byose kugira ngo umuntu afate umwanzuro jyewe mfite abana mu Rwanda mfite inshuti mfite igihugu n'isanzuro nakabaye n'isanzuramo njya hirya no hino ariko aho ugera ukumva ubwenge bwawe ubuzima bwawe kwisanzura bitakibaye ahubwo ibirenge byawe biromero bimanuka bigiye kuzimu afazari icyo wakora wakiza amagara noneho ugashyikirwa n'ibingibi birimo kunshyikira muri iki gihe ndimo ariko nyitwa ngo ndahumeka okay Robert iyo umuntu ahunze umuntu aragenda ahageze akideklara akajya mu maboko ya HCR Uganda wari declare nk'impunzi ubwo sinzi nibiza kuba ari impunzi ya politiki wari ariko wari declare uri impunzi ifite ibyangombwa nk'impunzi yes njye mfite ibyangombwa nk'iby'impunzi ndi impunzi yemewe ko ndi impunzi yemewe kuba mu gihugu cya Uganda nka second mother country okay hano hari umuntu ushaka kukubaza okay sweetheart go ahead
fungura mike yawe. Ya, urakoze cyane Godfather mwaramutse abandi mwiriwe. Njye nashakaga kumubaza n'ubundi kibazo mubajije nimba ari umusirikare cyangwa se yahoze ari umusirikare w'igihugu cy'u Rwanda akaba azi akaba yarakoranye n'ubuyobozi bwaho, ko tuzi ko leta yacu ikorera ifite ubuyobozi bwiza cyangwa se ifite n'amategeko meza, kuki atabashije kugira ngo areke yinjire nko mu nkiko noneho nimba arenganurwe aho kugira ngo ahunge. Urumva guhunga bisa nk'aho umenga rero n'ubundi yaguye mu cyaha ahubwo ahunga atarabasha gufesinga consequences yiwe. Oya, ariko icyo kibazo amaze kugisubiza, si urabona bivuze neza, amaze kugisubiza n'ose aragisubiza kabiri. Anyway, hagataho ntabwo turangana, ntabwo turi abacamanza, ntabwo twaje kugira ngo dukweshoninge Robert, ahubwo Robert ngiye nicarana n'abantu aha na mbere yuko nkora e space abantu bavuze ati niba tubonye uyu muntu hari umusore ngo w'inshuti yawe bita Kamanzi wazanye Twitter ayitwitinga aravuga ati Robert akeneye ubufasha ubwo ari bwo bwose, ariko rero ko twaje dufite ubufasha bumwe, twahuriye dufite ubufasha bumwe, uguraza kutubwira niba biza gukunda kubwakira for any cost ubufasha dufite ni bwa rubungu. Ndumva ntabwo narinzi ko amaze kwaka ubuhungiro, twe twari tuje duhuruye tuzanye ubufasha bw'icyashoboka cyose, niba aho ngaho kuko batweretse ifoto uri ahantu mu mazi, urumva ahantu mu mazi inzu yarengewe, iyi foto twayibonye turavuga okay, why not tudashobora guhurura umuvandimwe tukamufasha akade tukamufasha gataha tukamufasha. Twari tuje duhuruye tuvuga niba tuza gukodesha imodoka, niba duhamagara ikibiza kugenda gute, tuvuga turi kumuvandimwe tumushakira imodoka atahe bimo ari manegeka. So ubufasha twari tuje dufite ni ubufasha bwo gukorera icyashoboka, umva igihe wabishakira nk'urubyiruko nk'umuhanzi dukunda ukaza mu by'ukuri, nibuvuga kuri victim, niba ibyo twumva atari byo kandi ubihakana kandi ukaba wizera ubutabera ku Rwanda, why not tutakora ubushoboka nk'urubyiruko tukagutegera iyo tuwushakira iyo transport ugataha ukaza ubutabera bugakora akazi kabwo, nabo banga kuko waruvuze ngo bagusaba imbabazi bazi gusaba akazi gusa batazi gusaba nuko, ariko ukaza ukava muri manager ka Robert. Ene murakoze kugufasha bwanyu yari byose muri mwese mushaka kumufasha. Ubufasha bene ubwo twarabutanze twarabukoze. Niba nashobora kumobilizinga civilians barenga 100,000 nk'abana banataha mu gihugu noneho baranishe n'abantu, niba narashoboraga kuba nahindura abantu imyumvire yabo igakengenga nkabakururira kuba bakunda ingabo za RDF bakaba banakiganira mu kuba baba ingabo, bamwe bamaze kugera ku nzego nziza ni ba majoro ni ba kapiteni, ubwo navuga ngo nzi byinshi z'u Rwanda mu myaka 2 ego hari byinshi bihindutse, ariko njyewe urimo kugira inama cyangwa kuba wahamagara kugira ngo mbe nasubire mwama iyo lifti yanyu yo kungeza mu Rwanda, mbishatse ahangaha za Rubaga hari za Trinity nakwandikira afande Doda bakampakira n'ibyanjye cyangwa nkajya kuri embassy nkababwira ni rwose mu nshuri mugende mugiye kumfunga. Ntabwo support yanyu murakoze cyane rwose, mbitewe n'ukuntu mwabonye situation ndi muri cyangwa ya mu Rwanda mukaba mwisemo mbese mwarimo mwishakira ingemu mugemuye agahanga ka Robert, thank you very much. Ndumva mwarekeraho no kuba twaganira kigana tukagirira aho ngaho then ukaba wakupa telefone yanjye, so unagufata gute se wowe? Can you imagine ubu tumaze iki gihe cyose tumwe kuganira uteganyije kugira ngo urangize umbwire iryo jambo iki kigana abantu barenga 100 bangahe ubwo mwegeranyije imitwe yanyu nk'urubyiruko
busobanutse rw'abafana ba Robert bazi mukaba mwambwira ngo ugiye muje kungira inama yo kuzana amakamyo yo gupakira ubwo bucabari bwanjye mukabushyana mu Rwanda na gatwe cyangwa no gutwara gatwe ka Robert. Thank you. Was a good father. Ano icyo uyu ni ngiye ariko hano hari abantu bagishaka kugira ibiganiro bakuganiza ntabwo ni ngiye inaho kurabikubwiye kandi abantu bamaze kugera hano nacyo nacyo ndivugane nabo bitewe no kuno no na host uhise urasira direct koko mwese murumvikana ko mwashize hamwe mukora abantu ijana na miro abantu ya Robert yanyu na yagiye niziza Robert koko murifuza ko ndi mu Rwanda nk'abafana banje cyangwa nk'urubyiruko bamwe bakuriye amaboko baje imbere bankuriye imbere bamwe twarabanye ubwo ni ukuvuga ngo harimo n'abadiaspora benshi cyane bankunda ntawe unyanga pe ariko uba utekereza ikintu cyo kuvuga ngo Robert bla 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 ntabwo njyewe nanze gutaha iwacu i Rwanda ntabwo nanze gutaha iwacu i Rwanda kandi sinange munyarwanda genyine uri hanze y'u Rwanda ariko mwakigiriye kuko mwabonye ndi mu bihe bibi mwigira inama yo kugira ngo Robert nabihe bidahinduka ubuzima ndimo nubwo uyu munsi murakoze kunshinyagurira ariko ubuzima bwo burahinduka anytime nshobora kumva Robert yahindutse nakiri muri ayo mazi amazi imvura igwa nka koropa nkakingira nayaryamamo then mese uri nko kubona umuntu arimo gusamba ngo arapfa mukavuga ngo reka Robert umurwayi Robert tumuhembuze umunigo so murashaka kumpembuza umunigo mumpembuje umunigo deja already mwabikoze wavuze no gwapfuye reka noneho tumunogonorere rimwe tumurangize duhorahoze ngo mucure can you imagine anyway murakoze Roba nkuko nabwiye ntabwo ndi njyenyine reka numve n'ibitekerezo by'abandi RM ninjye warugiye kugira go ahead twihuta ariko nimutinde Robert Robert abisoje nabi nuko wenda bifashe nko kumushinyagurira ariko uburyo umugenzi we yaraje bwa buryo bwo kugira ngo kuko niyo wafashe umuntu ntabwo afashe umuntu mutaganira ibyo aribyo byose abyumve ndizera ko ari kunyumva ariko njye ikibazo nari ndi kwibaza ntese ubufasha akeneye ni ubwo kumukodeshereza inzu ni ubwo kumuvuza ni ubuhe bufasha akeneye kuko twe twabitekereje turavuga tuti ese wamutegera nangwa se akamuha n'umuroya noneho nimba we nta cyaha yakoze umuroya akabijyamo ariko tukadushobora no kwishyura ayo mafaranga so icyo nicyo gitekerezo ngiye numvaga namuproposa ariko ntiyumve ko ari gushaka kumushinjagurira of course abantu bose baguteze amatwi hano siko bagukunda ariko nanone ntushobora bose kubashyira mu gatebo kamwe so Robert rero ureke kubyegereza umutima cyane ahubwo wumve ko n'uwashaka gutanga ubufasha bwose yakenera kuganira nawe thank you godfather okay RM murakoze Robert uri kumva arimo arakumva ndakumva ye Robert turanaziranye n'ubusanzwe ubuzima busanzwe turaziranye Robert nta muntu wishimira ibyago by'undi kuko umuntu wese ntabwo abazi aho bucya ageze ibyo rero utagira ngo ari ibyago urimo arajya ngo ari umuntu ugize gusa nta nubwo ari umuntu ushaka gutega imitego n'iki gusa ibyo byose hari ugomba gushaka inzira yo gusohoka mu bibazo burimo uzi ko umusirikare urabizi ko bigoye reka dufate wenda kurengana kuko ibyo bibazo ni umuntu aguha amafaranga uyu munsi neza akagira ntabwo byakimuka kuko ubundi ikibazo ifite nyamukuru yego n'ubuzima kuko ni ibintu bikuramira ako kanya nyine ubuzima umuntu ibindi abipanga ari uko ariho ariko ugomba gushaka n'uburyo usohoka muri ibyo bibazo kubera ko ibyo byose uri umuntu wari ukunzwe mu gisirikare uri n'umuntu wabayeho neza mu gisirikare urabizi ntabwo nta muntu yigeze kubangamira mu gisirikare
nanjye giye byantunguye kumva ngo wahunze ni ibintu byantunguye byara ubwo we urabizi neza giye ntabwo mbizi ibyo nzi nibyo numvise ntabwo mbizi kese yawe ushaka no kuyinjiramo ariko se giye cyo ushaka kwibariza hari uburyo waba uteganya kubisohokamo kuko bya byose uri umunyarwanda waragikoreye umusirikare ntabwo kandi kuba numva statement wagiye ukora amaze guhunga sibyo kuri za BBC no kuri ama radio yabari abarwanya leta ariko reka ibyo ngibyo tubyirengagize noneho tubwire basi inzira wowe uteganya we ari bagupropose we ntabwo wayemeye noneho iyo uteganya kubumva kugira ngo wasohoka mu bibazo kuko nta wifuza kukumva Robert indimbo zawe ziracyacurangwa n'ubu ngubu wakoze akazi keza ariko ubu ngubu shakisha ukuntu wasohoka muri ibyo bintu niba wenda unarengana nk'ibyo umusore agupropose ngo washaka umuavoka akagenda akaburana niwe waba udahari ukawumwereka ukagaruka ndahamya ko yaza kuri mu Rwanda utabumeze gutyo ntabwo hatira gutaha umuntu aho yumva afite umutekano nihaba ariko tubwiye wende ingamba ufite kugira ngo wabisohokamo ibyo bibazo kuko umuntu ashobora kugufasha uyu munsi nibyo ukaramira amagara uyu munsi ariko ntabwo ari umuti w'igihe kirekire tubwire wenda ubwo tugiye ingamba afite ni izinza ashaka umuroya agende aburane iyo kesi yanjye ndazi ko bambeshyira nimara gukiyaringa ntuze ya nzagenda saa imbabazi nta muntu utagira ubwoba n'ibintu bisanzwe ni biri muri twe watubwira mbese muri make tubwira ingamba ufite kugira ngo usohoke muri ibyo bibazo burundu apana ubufasha bwo umuntu waba ufite yagufasha by'uyu munsi ariko ntabwo ibibazo kugira ngo ubisohokemo neza urakoze Roba niba wumva ntagusesereje wansubiza kandi gese nifuza kugusesereza n'amakuru mvuze kuri wegera ntunguye kuko jyewe siko nari nkuze ibiganiro nakoze gusohoka mu kibazo igishoro cya mbere ndashaka ngo igishoro cya mbere ni ubuzima iyo ufite ubuzima uba ufite igishoro so ari nayo mpamvu ndiho kugira ngo nzabeho nijye ugomba kurwana defense yanjye kugira ngo mbeho n'ubu ni uko nari nzi ko nihanganye muri ubu buzima imyaka ibiri imeze gutyo nk'uko mwabibonye ariko nibuka ko mfite abantu nashimishije nkibuka ko hari abantu nabe hari umurimo nakoze mbere na mbere aho kumera gutya sinavuga ni ngo sinasapotinzwe n'abanyarwanda cyangwa naririmbiye mbanyarwanda kugira ngo ngere ku rwego rwo kumenyekana imyaka namaze nkora igihugu reka nibyo kuba umwarimu instructor iki byose ko n'ubundi instructor yo nakazi nakakoze n'ubundi navuyeyo nyiri umwarimu w'abasirikare ariko ubu ni umwuga w'igisirikare gahunda zose ariko y'ubuhanzi impano ni ibintu by'umwihariko nabyo nabyitwayemo neza imbaraga zanjye zose n'ubusore bwanjye bwose nabahaye RPA na RDF rero kugira ngo nsohoke muri ubu buzima umugabo agirwa n'abandi nawe akigira ariko mbere umugabo ni uwigira yakwibura agapfa ariko still nta mugabo umwe kuko ni imigani yose igenda yungana yako ikazira mu gihe cya nyacyo gikwiriye ari nayo mpamvu mutaza kumva wenda kuvuga ngo ndasaba iki kintu nkunda ndagira ngo ngisobanure njyewe nka Robert ndasabye ariko n'igihugu nacyo kirasaba igihugu niba gisaba
ya Robert nanje ndasaba mwanje kugitse njye ndi ndutasaba igihugu kigira n'imyenda wenda kikiguriza ariko nanje mbonye nguriza yabakoze neza sibye ko giye we nsabye sinakwiba rero gusohoka muri iki kibazo ikibazo niyo niyo nagira miliyari uwiteka ataramuwa ataratanga uburenganzira bwo kuva muri situation indimo nabyo nacyo yakora acyo byakora umuntu ushyiraho ubwenge ugashyiraho imbaraga ugashyiraho amasengesho imana ikabikora muri gake waba ufite imana ikagutabara cyarangira uyu munsi nasohoka uyu munsi nejo nasohoka muri icyo kibazo arimo kuvuga ariko nkuko nakubwiye igishoro cya mbere si amafaranga igishoro cya mbere ni ubuzima wowe niujya nukuma nago ibyo ari byose nagore bumereze miliyoni 50 nagore ume miliyoni y'amadolari ibyo byose urakora contribution nk'abandi bose ko babikora uko niba uvuga ati Robert muhaye amafaranga yo gutangira business nini byashoboka kuba yagira icyo ageraho kimwe nuko yaba adafite impano yo gucuruza akaba yanabihomberamo akongera agasubira muri wa buzima ariko udasohoka ikibazo cyawe sinasohoka muri ubuzima ngo nsubiramo reka nguce mu ijambo gato mu Rwanda buriya mu Rwanda ngiye kubwira Robert mwabonaga mu Rwanda ushobora kuba mwarambonaga kuri uniform mumubona muri situation iyo mumubonamo performance ko ndizera neza ko muri mwe n'ubuvuga ngo uranzi nago tuziranye outstanding Robert turaziranye ko je we na Senderi mufite n'amafaranga mutanyishuye ye turaziranye cyane aho wenda ntunyibuka wenda cyangwa se ntiwamenye hano ariko je ndazi ko tuziranye kandi cyane urumva si wenda singiye ku arahoze urumva abahanzi bose baba bagufite amafaranga ejo arabizi ko nta muntu nigeze ndira amafaranga iyo ari byo arabizi Robert ko abantu aho umuntu kumenya no umuntu mu mihanda nago wabo ariko nabo ndi kukwishuza kuko emibero ya buri munsi yewe umva friend situation uri mwo ari yo kukwishuza ntabwo watuzeranye wenda ngira ngo icyo gihe cyo mu Rwanda bwo najyaga mu bubari twaho batwarahuriye mu bubari tudiringa ibitaramo sijuye ututaramo twa fekefeke twihombe 50 gutyo sinamenye ijwi nduva ndigerageza kwishaka hari umuntu wakundaga kuvuga gutyo witwa Ntakiruta Imana wo mu demob na nubwo yari retired oya banza niwe kwa mumenye ukunda gucuruza inkwi atuzi inkwi nawe niwe kabisa no agira amagambo maremare ibibazo turimwo uri kujya kure kandi gihe nakoje ikibazo cyoroshye urumva ha muno yifuza kukumva na buriya ubuhunzi kese umuntu tarabaye mu nta kiza cy'ubuhunzi urumva niyo abushaka kuba mu Uganda wahaba ariko utari impunzi uvuga uti nge nashakira najya mu Rwanda nta kibazo kugirana ikibazo n'igihugu n'ikindi kibazo kindi icyo kibazo nicyo gihe nashaka kumenya ukunumva ushaka kubisohoka muko na ndifuza ko utabaho umuntu udafite uburenganzira bwo kujya mu Rwanda iyo nzitizi ndiyo ndakwaza yeje kibazo nakubaza gano ukuntu wabisohokamo kugira ngo icyo kibazo ukibwe uko nabisohokamo ube wa kubira ukitegembya mu kibazo ngwenda ngo nsohoka mu nzo ninjira mu modoka yakoneshejwe njyana mu Rwanda nasohoka muri iki kibazo twabivuzeho na uwo mugabo ni Godfather nago nasohoka muri iki kibazo ari uko najya mu Rwanda my friend waba uteje ikindi kibazo kiremereye wewe uravuga gutyo wasanga ni ukubera ko wenda mbabaje ushobora kuba niba utari Ntakiruta Imana uri umusivili niba uri umusivili rero mambo ya ndani ya wanajeshi we hawajui ushobora kuyiteranya urukiko rwa gisirikare ukiteranya amabusu ya gisirikare ukayiteranya na mageragere sasa wowe ubu rero nutangiye kujya Robert inama ngaho jyewe ntandukanye ega Robert narakuyoboye na abasivili abandi barihandagaza bagakora akantu bakamuzana bakamushyira hariya bakagera gutya tofautisha my friend ntabwo bishoboka niba ntabwo bishoboka
niyo mpamvu niba ari plan mugiye gukora mwayikora mukayinkorera ariko nibidanari murimo kugira ngo murangiriza mumbaze ibibazo byenda gusaba bifite isano kuko numva nuri buze kumbaza ndi ndakeka ko ari buze kumbaza ikibazo cyenda gusa nk'icyawe cyangwa aze gutukana nta muntu gutukira. Okay Kevin fata ijambo. Okay murakoze cyane. Nanjye ndasuhuza Robert ndi umufana we nk'uko abenshi turi hano turi abafana be ariko mu by'ukuri ikigaragara ni uko ibintu bye ukuri ko mese yakugize ubwiru ariko hari ibyo mperutse kumva avuga asa naho yanungunitse kuko uko nabyumvise ngo we kuva mbese ntabwo yigeze abona misheni ziriya misheni zo kujya muri UN zira za RDF ibamo mu bihugu bitandukanye wenda sinzi niba ibyo nabyo birimo ariko nawe yishyire mu mwanya w'abafana be yumve ko hari ibyo itangazamakuru ryatubwiye yakoze bibi cyane ariko dukeneye kumenya ukuri kwe noneho nawe yishyire mu mwanya wacu nubwo akeneye ubufasha ni ibintu bigaragara cyane ariko arabizi neza avuye mu Rwanda vuba ntabwo wafasha umuntu witwa ko yahunze igihugu umuntu ahunze igihugu burya aba yishyize muri pozisiyo y'umwanzi w'igihugu rero nge ikibazo nari mufitiye ese mu by'ukuri yahunze leta yahunze RDF cyangwa yahunze umuntu cyangwa se abantu ku giti cyabo cyangwa ubutabera kugira ngo tumenye aho tumushyira udasanga ashaka kudukoresha ikosa ryo kumufasha ugafasha kandi rugufasha w'igihugu atuhewe umucyo nawe atubwiye babaye honnete kuri wowe aba ni abana bato bafite umutima babaye honnete kuri wowe so it's gonna be bro kabisa Robert uyu mwana abaye honnete ntabwo aciye iruhande akubwije ukuri so exactly reka mbisubiremo nk'uko bimeze nk'uko ambajije ngira ngo nagiye mbabwira kigano cy'ubushize nasobanuriye abantu nahamagaye mbere y'ikibazo cyanjye ikibazo abarabo nagombaga no kubwira nabo nagombaga guhamagara bakomeye uranyumva ni generali nahamagaye mu Rwanda ni generali Afande Mbaraka Muganga bafande bose narabahamagaye kurinda kugera kuri Afande Semakwere Reti ya kwigendera na utazi ikibazo cya Robert ndongera mbisubiremo na utazi ikibazo nararenganye ibyo nagomba gusobanura nuko kuba gihe nk'umusirikare trained singe kuwa sirakabayendemo kubisobanura gutya mbibwira abana ngira iki nakabaye mfa kigabo ngaceceka nuko n'ubundi na naza kuba nka wamugana w'abanyankore ngo aho gupfa wahemuka sinshaka guhemuka ariko nyine bibaye nkabyo kuko ndatinyutse ndasabye kandi nabwo nabisasiye ikintu kitwa gusaba niba nsobanuye ni njyewe ubuzima bwanjye bwose ndabayeho ako kari akantu gato yamvuze mu bintu wenda byatumye mpunga ntabwo nigeze mbona mission a single mission impesha miliyoni imwe y'amanyarwanda mu gihe abasirikare ufata makeya ugiye na rifleman agenda agafata miliyoni 10 mu mwaka ari n'abakora 50 ba mirobu bandi staff sinze ni staff osa abo bakora amafaranga menshi ariko Robert wawe umwana akavaya agakoreya miliyoni 10 neza akagaruka neza agasubirayo kuva muri 2004 ndeba gutya nabaza fande ngo ejo hari functions umwaka ngo rego umwaka ni munini harimo functions nkenye ubwo function zinkenye ubona tuvuga kwibohora umunsi w'intwari ibintu nk'ibyo ngo Robert ubukenewe gucunga ariko nkazabaho za facilitations zizagufa ako iyo case ndashaka mbabwire yuko siyo nyamukuru yatumye mpunga igihugu cyangwa mpunga igisirikare cya RDF ndizatinga aha no kuvuga ngo ibyo byose birakaba
ibi ndabivuga abasikare benshi bo bazi ukuri benshi baba batoya n'abakuru niyo mpamvu wagiye wumva abasikare bavuga ngo Fande Robert wari warakinze n'abakuru nabo bavanga mwana agenda upo we nibyo ni ukuvuga ngo njyewe ikibazo cyanjye cyari kimenyekanye ahantu hose ariko ikibazo kiba ikibazo mu gihugu ari uko umuntu wenda babonaga adashobora kwifatira umwanzuro cyangwa se yashobora gukandwa mu mutsima bakamera bunguri ntabwo nari mfite uwo ngomba kuririra ntabwo nagomba kubwira naka nindengera still nagomba kuba namaze kuba indisipurini redi naba mbaye ikenyege kuko nabwo wajya kubivuga kandi hari umuriro kuri inyuma wa kifo wo gupfa nkunda kubabwira kesi yanjye indi ituma nashobora kuvuga completely izaguma icecetse ko nababari iyo nza kuba ntari narakizwa mba narabivuze nkabivuga nkasakuza abari ahanga njyamora abangabo bose igihe bandi bose bayirwa bavuga bakavuga ibibazo byabo bakabibwa n'utabibabajije njyewe naba mvuga iki noneho kujya muri public kajya kuvuga cyane ariko nzi ko Imana yandinze ikanyiza izi igihugu cyose baragipana uwabashaka Robert Imana injyana maba yayo engeza ahongera nubwo bakurikiranye bamwe bakahita babona ukuri babura ukuntu babikwasi kuvuga ngo njyewe ndi mu bwihisho ku buryo u Rwanda rushatse rwambura cyangwa se ngo neruzaho ntaha ndabizi ko bahamenya cyangwa baranahamenye ariko Imana niyo ikora ubutabazi bwayo murabyumva neza ni ukuvuga ngo njyewe umwanzi wanjye bivuze ngo igihugu n'umwanzi wawe uba wanze uhereye ku muturage wo hasi ukageza kuri perezida wa repubulika uwo bose ukaba umwanzi kompuritire w'igihugu kumva wabona umuntu ugiye kujugunya ikompora hagati muri Kigali mu Rwanda ukumva wamusapotinga ukumva umuntu warasa u Rwanda akumva wamusapotinga ubu ubaye ni umuntu umwanzi w'igihugu niwo nguwo yahunze igihugu agihunze njyewe igihugu cyanjye ndagikunda narakijijwe nsengera igihugu cyanjye kuva ku muntu wo hasi kujya kuri perezida wa repubulika perezida wanjye nsengera ingabo za RDF nsengera polisi nsengera abashinzwe umutekano n'inzego zose ubwo rero umuntu uvuga ngo njyewe narahunze mba umwanzi w'igihugu niyo nyito banyita ibigarasha kigarasha banyita duyi banyite byinshi ariko Imana yamaga umutima wo kwihangana avuga njyewe wowe ejo bundi munkomera amashyi ndi ka Kigali nibyo koko indirimbo naririmbye avuga ngo ise ni gatebe gatoki wasekaga akazinga umunya warahiriye ku murenge mu ruhame idarapa karite rutwatsi nuvuga ngo umuntu sine gatebe gatoshye wasekaga akakuzingira umunya kuko abonye ijuru rikuguyeho riguhindutse abonye icyo ariko jyewe ikibazo cyanjye aho cyahereye cyari kimaze igihe kimaze imyaka kitamenye karomba siviri kitari gikwiriye kumenya numva siviri yewe no mu basirikare bato ngaceceka n'ubu ndacecetse kandi ushaka impamvu na kugira ngo amenye ibindi azaba akoze ubusesenguzi bumwe bw'amafuti abantu bagenda bagasesengura ubuze ijambo rimwe barubyazemo ibindi baraguhangiye we binyamakuru mu kanya biraje bitomore bivuge bandike Robert iminsi itatu kugira ngo babone inkuru bangirire ikibazo kinini cyane kibyibushye njyewe ndi umuntu w'Imana nongere mbisubiremo makanya gato mbivuge ndi umuvuga butumwa wahamagariwe kuvuga ubutumwa wavuye mu gisirikare nakivuyemo batabishaka ariko sinyira umusirikare wabazwa ibya gisirikare ndabazwa
ivugabutumwa ni bihe biryo by'umwuka wera ashobora gutanga ku bantu biryo y'ubugingo natanga ku bantu n'iki nahindura ku bantu n'ubwo buzima ndimo nago ndimo kandi niba nkiri muri iki gihe kigihe ndimo kimeze nk'icyayo ndakivamo very soon mwamfasha mutamfasha Imana iraza kubikora. Okay, murakoze. Nizere ko Chantal ijambo niryawe. Chantal urangiye. Yeah, ibibazo ibibazo bibiri kandi ubaza ibibazo. Oya nta bibazo deshaga gusa nta minota irindwi. Robert nimba uri kunyumva nagusuhuje. Ndibaza yuko nanje ndi umuntu nayifise nimero yawe nayihaye Godfather. Kubera ikiganiro cawe narumvise ikiganiro cawe kuri kuri YouTube ya J Kasuku Media. Je narakurikira ico kiganiro cyose. Actually nanje numvise umuntu w'umusirikare numvise iko wavuze ingorane urimo narababaye nace nandika nimero yawe ndavuga nti uyu muntu ko ari Kampala ni kandi I'm planning to go to Uganda anytime. Uyu muntu akeneye ubufasha jenzo mushikaho ariko numvirije ikiganiro cawe jusqu'à la fin. Ah cyangire kira numva ko biri komp urabiri nkuko bivuze ibintu by'igisirikare biragoye n'ibi by'abasivile twege nk'abasivile urumva ko ibintu bya gisirikare ningene baba mukoze amakosa ingene babahana prison mujamo is different. Okay, iyo side y'igisirikare ntayo nshaka kujamo ariko je numvise yuko at the end bavuga yuko haba ibintu bya re uko nabyumvise wenyene wabyivugiye umugore wawe yaragutaye n'abana kubera hariho na case ya rape ibintu nk'ibyo cyanumva biri complicated. So Robert icyo je nashaka kuvuga umuntu ashobora gusa nkuko Kamanzi ya je asaba ubufasha aha abantu bashobora kwishyira hamwe bakagufasha bakakurinkira rent bakakurinkira bagakura aho hantu nabonye uri rubaga bakagushyira hantu hari distant urabye status yawe ariko how long nicyo kibazo gihari. Ndabona kugenda ku ma different YouTube channel hari n'abandi nkuko wabivuze hari abandi bariko barakoresha content yawe nkari ama YouTuber avuga nabigihugu barakoresha content yawe bakoresheje amajambo kwa giusaba bakayakoresha mu nyungu zabo kandi nawe wabivuze which is not good. None how long do you think gusaba kuja muri YouTube channels zose ugasaba aho ahabonetse space zose bambe opportunity zose ugasaba how long do you think bishobora kugushika with that support. Icyo je numvaga je no guhanura nk'umuntu nkuko je ndavyumva numva yuko warukwiye kubifise family kandi wavuze ko family yawe baragutaye bagenda mu Rwanda nkuko wabivuze muri iriya wavuze ko umugore wawe yagutaye n'abana urumva ufise umwana umwe undi mwana whatever you said nyumva ko ibyo bintu umwana ntabwo tugeze kumwambukana umugore yarantaye abona urumva ko hari ibintu Robert iyo nkuru yawe yumvise twege nk'abantu bayumviriza hari ibintu biri very very complicated ifigisirikare ku ruhande hari ibindi bya family matters. Robert je numvaga yuko vraiment I'm sorry for uravyo buzimu ni kurabamo naravyo je n'indirimbo zawe naraziravye maze kubona ikiganiro cawe nkiriya ndirimbo je nkunda ngo sisi wenyewe nje tutajenga inchi ni uwayiririmbye n'indirimbo impanda ibiki urumva ko urafise ubuhanga Robert ico je numvaga that's me personal madusha abantu bashaka kugufasha of course numero yawe iri everywhere ariko Robert kandi warakijijwe kandi hajya mu kwizera nta kintu dashika je numvaga yuko warukwiye ahubwo kwiyegereza family bakabanza mu gasorting ibintu muri family ko urumva ko no muri family ariyo issue hama ukaraba ingene ugwanda nti Robert nimba abantu bagize genocide baratashe bakabafunga bagafungurwa bagahani wa umva yuko kweri igihugu cy'u Rwanda Robert wewe wanagikoreye ko ugenda mu Rwanda bakagugirira nabi bakagukorera gusumba ibyo bakorera abandi kubera ubwo buzima how long kandi ikindi uzosazira imahanga. Oya je my friend umva oya jewe niko ndabyumva Robert ntunshire ndiko ndabyumva jewe
kandi I'm sorry it's not offending you my sister hari ibintu witiranyije umugore wanjye yagiye mu buryo ki umugore wanjye yaje gufatwa na se no kuri missioni ya dirware yari yafashwe no witwa Lieutenant Colonel Ruharaza ari we uvukana na nyina so ibyo nza kubimenya nyuma umugore baramutwaye umugore yaragiye kigera mu Rwanda bamuforce akiri muto namurongoye yari afite imyaka 20 ariko umugore wanjye amaze gusubira mu Rwanda bahise bamushingira umupolisi no kuvuga ejo bundi niwe yakoze ubukwe ibyo se yari kugira ngo mbabare ariko ndihangana mfite ndahise menya ko atari urubavu rwanjye ibyo byakabaye twavuga ngo ni private life ariko nago Robert wanone murimo kureba mbari wo murebaho cyane kuko njyewe nkubwiye ni mfite ikibazo wowe uri muri leta njyewe sindi muri leta nahunze u Rwanda nahunze leta katuvuge leta noneho ndangije ndimo ndakubufasha mubona atso ubufasha sinari nteganya yuko mu Rwanda ko hari buze kuva umuntu uva muri guverinoma ngo aze kungisha inama inama uvuko sinago wafata inyende ngo wigishe urubanza batekereza ngo kiriya kibira rya shyamba turiteme inyende yakubwira ngo no nimukoreho inyende nago yahitamo gutwika ishyamba aho yavuga ngo rihoreho rirakabaho kwisimbukira muri ibyo biti so wowe nago inama nababwiye inama buri muntu wese araza kuza ama device nago uburemere bw'ikibazo cyanjye kuvuga ngo Robert ntumfashe uyu munsi ahantu uvuga ngo natso gasuku media twakoreye ikiganiro mvuze yo shida navuze niyo namba yanjye na muntu numwe wigeze ukisha amafaranga kuri iyo nomero ngo aya na muntu ugeze supportinga Robert na muntu wigeze ugira ikintu na kimwe ukima ibyo nabivuze nago my shot mana yanjye noneho nkubwiriza ukuri yuko gusohoka mu kibazo cyanjye cyangwa wenda ngo ntibizakomeze gutyo ubuzima bwanjye nawe nongeye mbe gusobanini buri mu maboko y'Imana uyu munsi wamfasha ejo nkagufasha kuko nakubwiye ni niba ndi mu manegeko uyu munsi ejo naba ndi ahantu hate yemewe n'amategeko ariko si uko wenda ngo ni nabyo nababwiye ni umuntu ugiye kumusobanuza cyane ngo nuko wenda agiye kubona ubufasha muzane mu byo umugore we warongowe kandi iyo patina iyo narayifunze kera sinshaka no kongera kumva ibyagende muhora keye batwaye bakarongora nago nshaka kumva ku bana banjye ni nabyo nabaje ni ibyo babaye ngo nafashe umwana wanjye ku ngufu uwuhe mwana nafashe nabahe bana bakobwa banjye ninde mbakobwa banjye naryamanye nawe ese ni uwuhe mwana mu bantu abafamiye nabanaga nawe naryamanye nawe njye n'umugore wanjye turi kumwe akongera akavagurukana nanjye tugataha tukajya mu Bugande tugahunga bakatujyana bakatwirukaho umugenda ahantu hose bakahagota bagafunga kagitumba nawe hose twamaze kwamba urumva none mpa ikindi njyewe naba narabikoze ndi kumwe n'umugore wanjye se cyangwa nagiye umukobwa mufatira iyo ngiyo ese umukobwa uhora mu ibanga ni umukobwa banyabaki bavuga udashobora kuvayo bibora anatangira ubuhamya ako mwe mu bitekerezaho umuti kwezi mwe mumaze kuba muri okay reka mabwire mu buri hono rumbe abwiye neza mwibwo mumenyereye mureba imyaka igihe mumaze mukurikirana politiki y'akarere nako politiki y'igihugu cyacu iyo umuntu ahunze mu Rwanda natekerezwe ku kintu runaka kigategurwa vuba cy'icyaha uburyo nagege Robert nagomba gutekereza icyaha gikomeye kuko bateruye ikingutu icyaha kidasaza kigomba gukurikirana kuri Robert so ibyo bintu niba mufite icyo mugamije kumfasha mu gikore ariko muteganya ko muzakora mu gufasha umuntu mukunda cyangwa mukorera Imana ako ibintu byo gukomeza kunkora mu gisebe nabyo nago ari byiza murakoze genda heza rero mvuga nti kabisa umuntu wese ashaze kugufasha bagende barabe ibiganiro byawe umuntu wese a making her own or his own conclusion
igituma uvuze ko niyo nimero ya yo kwa J kasuku media abantu batagurungikiye amafaranga ugeze kumwisho wiyo interview yawe hariyo many question mark not answered nje gituma nanje among the ndakubwijukuraho nanje narayumvirije kaje n'umuntu ufasha ariko hageze kumwisho hari baya many question mark bitaraba n'ivyigihugu no about personal life yawe na she's all many question mark nje gituma so umuntu wese kabisa ndumva yuko umuntu ashaje kugufasha nko baje bagusabira ubufasha umuntu wese asubire mu bintu byawe arabe ha umuntu wese inomero yawe irahari umuntu wese make your own conclusion but for me I have many question mark not answered bitarabi vya politique no so ndumva yuko kabisa sorry and warakijijwe reka twizere imana kwizokora ibitangaza ariko one way urumukoko warakiri agakiza saba imana ikwereke inzira yo gutaha mu gihugu cha wamahanga na mahanga urakoze baiko shanta Yes ndakunye Munyarwanda kazi urumurundi kazi Njye ndumurundi kazi kandi aho uri kuravuga rubaga aho utuye rubaga duseye impunzi natwe zavuye Burundi nyinshi kabisa ni mu manege ka kabisa umuko wabivuze na hantu habi Okay sinakubiye Ya nagomba rubaga nago navuze ngomba rubaga nago ariko nabivuze Kubera rubaga wowe uko uvuze ngo wasabye ubuhungiro ngai bugande urabizi wewe ngawo muri muri byo byimbunze harimo abarundi benshi benshi baratashe kandi barisha abantu barakoze ibintu byinshi sinumva rero ikintu Robert muri iki gihugu rero ikintu gisekeje nuko umuntu ba warahunze ari wikanga impunzi zindi nazo ziguhiga zizungura imani ku Rwanda Rwanda ruguhiga ngo nawe uri ikigarasha None imibere ni yo life. Oya kubiki garashije ntavyo ntavyo umuntu yo vuga kandi navyo riko turavuga ariko kubera muri interview yawe naramvise waranabivuze bavuze kuti jewe ahubwo abantu barakoresha content zanje bakagenda mu maya mu mantu ze ibigarasha bakaza gukoresha content yawe you need to be careful by the way nkicho warabiye amye warabiye kandi warakoze narabihanangirije rwose Yes, kandi nuba byumve hari abantu bari kuzamuka hano mu nyungu zabo bwite ngo wagize gute Europa ndavuga niba narako zindirimbo zanje indirimbo irimo kuntera agahinda n'indirimbo nako zitwa gihugu cyatubyaye indirimbo yo muri rimwe ya kera cyane yaje kuri album yanjye ya kabiri iyo ndirimbo yazijemo amagambo banditsemo amagambo agaragaza yo kurwanya nyine igihugu bavuga kubo nka FDLR ngo bakoze ibi nibi nibi ngo biyamye Rwanda ngo bikingo babana ngo bacyabwikya nyingo Rwanda mbere bigambo nange natinyuka gusubira mu kanwa kanje kuvuga seriously no kuvuga ngo ibi bintu byarambabaje navuga ni iyo ndango byaru butabera umuntu yagomba gushikirizwa butabera mbere ya byose Ko nago afata igihangano cy'umuntu ngo ugende ugifate cyandikamo ibigambo byawe kandi bikwirakwire byibura iyo uza kubona YouTube channel ya Prodinze umuntu yabarega bakabahana by'intangarugero kuko uretse no gusuzugura no gusuzugura n'igihugu cyo wenda yaba yarakirangije kugisuzugura bihagije niyo yaba ari tageti yaba yageze ku ntego ariko ngiye kugiti cyanjye byarambabaje umuntu ni muziranye n'umuzi ntazi impamvu iyo ndirimbo arayizi kwanza azi icyo aririmbwe n'icyo yakorewe akagihindura akagishyira mu nyito ye no gushaka kwe akabijyana mu bupfapfa bwabo bakora okay I know yeah pole sana anyway Rukundo go ahead twihuta yeah yego murakoze mbere ya byose ndabasuhuje kandi mbashimiye ikiganiro kiza mwagize mbashimire umutima wo kuzana Robert hano akaduha kubuhamya akatumenyesha icyo twifuzaho nk'abanyarwanda se cyangwa n'abandi bagira umutima w'abantu gusa njyewe ndashimangira neza ko kubwanjye nkurikije interview ya Robert numvishije yaba kwa Gasuku Media ndetse n'ibisobanuro ari gutanga hano nta cyaha ndi kubonamo
nta n'impamvu ndi kubona yatuma adafashwa ku muntu wumva ko yagira icyo akora. Gusa njyewe ndamushimira nk'umuntu watanze umusanzu mu kubohora igihugu. Ni ibintu biri normali ko umuntu yahunga, yaba ahunga ubu cyangwa uwahunze kera, bijya bishoboka ko umuntu yumva ageramiwe cyangwa se atamerewe neza, ubuzima bwe budahagaze neza bitewe n'impamvu runaka, akaba yahunga. Nkumva rero nta n'impamvu yo kumubaza ibibazo byinshi nimba umuntu ari impunzi, nubwo afite ibyo ashinjwa. Icya mbere ni ukurengera ubuzima bwe, icya kabiri ni uguhanwa n'icyaha igihe yaba agifite. Nkumva rero ku bwanjye hari ikintu njya nkunze kubona abantu bakora nkumva si cyiza. Kuba umuntu yahunga yarakoreye igihugu afite icyapfa na leta, njye ntago mbona yuko nawe mu gihe ari impunzi atafatwa nk'umuntu kumva ntakwiye kugirirwa impuhwe. Njyewe ahubwo mbona umuntu wabohoye igihugu akwiye gufashwa, kuko dufite byinshi tumugomba nk'umuntu watanze umusanzu we. So nkumva rero nimero ye bishobotse Godfather abonye nta kibazo gihari yayipininga hano hejuru, umuntu wese uteze amatwi kandi wumva icyo umutima uri kumubwira. RM ntabwo ari umuntu umugabo ariko kwa mutwe ntabwo ibyo ngibyo ngiye njya mbikozwa. Reka umuntu arangize point ye ko atakuvugiyemo kuko ushaka kumuvugiramo. Unmute your mic Ruko. Rukundo fungura mikro yawe nari namyutinze kuko RM yakuvugiragamo. Okay, wari wamyutinze ariko ugize neza kundengera. So njyewe numva umutima nama wanjye nkanjye Rukundo ndumva nta kintu nshinja Robert nkurikije interview ye n'ibyo asobanuye hano. Murakoze kukanya mu mpaye. All right, thank you. Ko ni kubyumva. Mhm. Turihuta. Hari undi muntu ufite icyo ashaka kuvuga? Hari undi muntu niganye ijambo? Godfather, ngere kamaze akabazo ka nyuma. Nka Robert wakoreye igihugu kandi wafashe mu kubohora igihugu. Egera telefone yawe. Yes. Narimo mubaza. Ni ikihe cyaha abona leta itababarira? Umva ikibazo kiriho ni iki ngiki. Mbere y'uko Robert agusubiza, hano there is a question. Ntabwo Robert yigeze anatubwira icyatumye ahunga, by the way. Yavuze ko ari ubwira ubwe ashaka kubihisha kandi ni uburenganzira bwe kuko utagira ikintu abivugaho. Ariko se ukankubaze nk'iyo uzamuye Rosemary, ngo aze gukora iki? Ni kwa activist na kwa sniper? Ubwo uzamuye Rosemary ngo aze avuge iki? Sinzi uburyo mbikozeho. Okay, so ntabwo Robert yavuze ko adashaka kuvuga icyatumye ahunga. Aze soja yavuze ko adashaka kuvuga icyatumye ahunga. Ibyo ngibyo reka tubimwemerere. Siko bimeze? Reka tubimwubahire. We have to give him that respect. Niba adashaka kuvuga icyatumye ahunga, kuki se dushaka kubimuvugira ngo abivuge? Ni uburenganzira bwe kutabitubwira. Kandi tubimwubahire, tubyumve uko. So kuva rero aya masaha nibavuga ko ibyo twabwiwe. Hano umwana yamubajije neza, uramwana Karvana yamusobanuriye neza, yamubajije neza, yabivuye imuzi, ntabwo yigeze arya indimi. Ati turagukunda, turi abafana bawe, ariko amakuru dufite mu binyamakuru Robert wahunze, ibinyamakuru biravuga ibi. Turi hano uramwana kubaza kira kibazo ni muri Amerika nani Robert uyamwana kubaje kira kibazo even n'uyu nguru kuvuga none. There's a lot of people bango bose bari kuvuga many of them bari muri Amerika. So uyu yarakubajije ati umwana ati mu makuru tufite ngo yaracyari hano hejuru, by the way, nubwo ari kumwita umwana kandi ari umusore, ati ikibazo dufite cyaduteye amatsiko, twabaye nk'abakunzi b'ibihangano byawe especially nk'abanyarwanda nk'urubyiruko wenspie, twese twumvaga ebana umva ngomba gukora nkajya mu gisirikare kuko you was your role model w'umutipe uririmba, urabizi nshaka kubisubira inyuma. Ati ishusho ya nyuma tugufiteho ni Robert wafashe umwana ku ngufu akaba yatorotse akaba yagiye. Sinzi buri kutwumva. Ati none Robert ku mitima yacu yakomeretse, ko waduhindutse
ugahunga ubutabera ibi bintu urabivuga kwiki mu byukuri tukwiture nk'umuntu waduhemukiye cyangwa umuntu waduhindutse twara gukundaga ukatutera agahinda tukwiture kugusupporting waratorotse ubutabera aha niho yakubwiraga ese nibivuze ko atari byo Robert niye mpamvu yatumye ugenda ikibazo cyumvikanaga Robert so aha ngaha ugerageze kumva ko ntabwo twe turabacamanza nta n'uwadutumye turanga nk'urubyiruko tukavuga tuti niba ibi bintu umuntu ashobora kubaza iki kibazo ariko ukavuga ati no it's my person issue I cannot nta kintu na kimwe navuga gusa I need help ariko we remember we still have that picture in our mind ko Robert twakundaga ari hehe Robert twakundaga yagiye amaze kurepinga umwana we ku ngufu ntabwo iyo nkuru irasibangana mu binyamakuru byayanditse mu byukuri uyu mwana aragira motivation yo gutyo gufasha umuntu yafanaga aha ngana icyo kibazo gihari Robert yep so tukira aho ngaho ntekereza ko twebwe nk'abantu ngiyewe sinkubeshya twavuze wawo tubonye iriya foto turavuga kameme uko tubiri kose Robert ni umuntu ushyira mu gaciro ibitaragenze neza arabizi Robert waririmbye indirimbo z'ubwiyunge niba ntabwo ntekereza ko mu ndirimbo waririmbye zose atarimo indirimbo z'ubwiyunge ntiwaburamo indirimbo y'ubwiyunge urabizi kwabarira kwabayeho urabizi ntabwo ndibuze ntabwo nta kintu nza kukubwira ku gihugu utazi so twe turavuga tuti nta kintu nza kukubwira tutazi my brother you know everything you know uzi byinshi kuturusha ntabwo twaje kugushinyagurira yewe ntabwo ari itahuka ntabwo twaje kugira ngo utahe ariko twaje aha ngaha ngo tukuganirize nk'abavandimwe tukuganirize nk'abafana twumve mu bufasha wa rukenenge ntabwo uranyuze uruhande twumve mu by'ukuri if we can do something aha ngaha abantu barahari for me nakubwira ngo courage warakijwe nk'uko bitubwiye kandi ntekereza ko nanagushimire by the way nanagushimire ko wabaye imfura wabaye intwari ukitandukanya n'ikibi ibibazo byawe bwite wanze kubihuza na Adui kuko ntekereza kuko nabyumvishe Adui wawe ntabwo yigeze ahinduka I want to thank you kuri icyo kintu ntekereza ko abantu bakomeje kwandika ngaha byonyine no kumva ko wamagana abantu bakoresha indirimbo zawe mu Rwanda bikigihugu kandi baziririmbiye mu kubaka igihugu reka nkubwize ukuri uri imfura anyway ngayo nguko reka twumve abandi banwa babiri hanyuma muri umwe we're gonna give you another call kugira ngo turebe what is gonna happen aha ndide muntu Carvana you there na rukuru ntarindisha muri bwongere kuguha so Robert hano mfite abantu 200 muri space bari kugutega amatwi bagukurikiye ariko nkuko ura mudabe bikora mu zikobwa bikubwiye gusa ariko tukwibutse ko ubufasha bwose wabona ntekereza ko ufasha uzabona burenze ubundi Robert nubwo gutaha ukajya kurya imbuto nkazimwe waririmbye kandi ntekereza ko bizagenda neza reka tukubwize ukuri nk'abantu turi aha ngaha ntabwo tubwiye mutahe nonaha ntabwo tubwiye mutahe ariko tuzashimishwa cyane nk'abafana bawe kongera kubona muri stade Roba turakubwiza ukuri we will be happy nakabuza nakizambuza kuririmbira abanyarwanda kandi nakizambuza gutaha iwacu mu Rwanda zarutahamo kandi zarwinjiramo neza n'umunezero n'amashyi n'imundo gusa igihe cy'Imana n'Imana nimbwira eti time yako imefika wakati wako ndo huu warumva ntabwo ari jyewe ari icyanditswe kirimo muri Zakariya 4:6 iravuga ngo kubwe imbaraga z'amaboko ahubwo ni kubwe umwuka rero uwo mwuka w'Imana umunsi wahisemo n'ubu ngubu ni ukuri niyo mwabishaka inshuro 1000 niyo nabishaka inshuro 1000 niyo haguruka Imana itashazemo ikahitamo ikavuga itaba umuntu Robert haguruka utahe ugiye iwanyu nawabikora nawamvana aho ndi nawantwara nawabikora Imana yonyine niyo ifite ububasha bwo kuba nagenda ngataha mu Rwanda tugasubira mu Rwanda ariko gutaha si ikibazo nanubwari impungenge kuri njyewe gusa ikibazo gihari ni kimwe gusa ni icyo ngicyo nabwiye cya mbere mbabwira nti njyewe umusirikare nkanjye wa desertinze cyangwa wahunze akajya mu kindi gihugu kandi remember
nige nije muri Uganda hari hakiri ikibazo cy'Ubugande n'u Rwanda bitumvikana. Ubwo noneho aho Kerio Shusho umve na Robert wariwe ubundi ibindi bindi byo ibikomeye nta kintu na kimwe nabatangariza nanone nashyira muri public ya ntabwo ari ngombwa vyo makano abanyekoni y'inzira ya ntabwo turanga kugira ntabwo turanga kugira ngo tubimenye ahubwo Roba mbere yuko turangana ku musozo watubwiye uti ikibazo ko nta ndavuga muri department wakoreragamo cyangwa mu kazi wakoraga watanze n'urugero ravuga ati nta reka nkoresha ijambo ba viongozi bose bazi ikibazo cyawe yewe waduhaye n'urugero duhereza kuri afande Rwet Musamakweli. So Roba twizere ko muri abo bayobozi bawe cyangwa muri abo bantu bumvise iki kibazo kandi bakamenya ko uri victime twizere ko vuba cyangwa bitari kera cyane bidatinze igisubizo cyo kizaboneka Robert tukakubona wongeye gusubira ku ivuko according n'abakiriye n'abavyongozi bumvise shida yo cyangwa babonye impamvu yatumye usohoka mu gihugu. Aiko wenda njirango brother it's just a simple question njirango kusubiza nuko nabaza kugira nti hari abagabo bazi gutegura abo impamvu gutegura zyari cyo imiteguro yabo kandi batekereza vuba na bwangu vuba na bwangu umuntu gutegura kesi ya komika kandi gahitinga hano hose kama amazwa no amwira abahereye bukuru gakwira hose Robert yari pinze umwana we mu myaka 15 pa bigakwira ahantu hose kuko ntagira n'umunyarwanda wakana uri mu gihugu imbere kereza bari hanze. So gusubira mu gihugu Imana niyo nakubwiye nashize imbere nabikubwiye mbere njyewe abayobozi banjye ubwanjye abo banyoboraga mbere bafande banjye na ikibaseka ngo baze ijambo rimwe bro imyaka yose namaze nago nabaye indiscipline nago babiri indiscipline ngo uhagarare imbere ya from major and above over training courses fundamentals and whatever nago awe indiscipline ngo uhagarare mu ngabo za RDF ngo cause it tough very strictly discipline ya RDF kirazira ya RDF ngo izo ndangagaciro zisimbuke zose ari indiscipline uhanyanyaze uje ukubita imyaka 29 ushyira mu gisirikare baba kurinze mwiki se baba gutunze mwiki no kuvuga ngo kiti cya kwanza hari ikibazo ari nayo nuko abanyamakuru bakunda gucokoza cyane no kugira ngo umuntu akunde atobore avuga ibitari ngombwa asandare ako ibi ngibi ni byanjye umwana wanjye ntazabimenya nanonza narababariye nara ijambo kubabarira ubanze wumva ubundi hababarira umuntu ubabarira umuntu wakubabaje so nababariye abambabaje Imana nanjye yarambabariye ndi muri ubu buvumo kugeza igihe zamera imbabazi noneho kuko ingeze hakwiriye muri garden nziza ya paradise no vangurere ibindi uwamfasha yamfasha utamfasha na nakundi wabyita uko wabyita wabihimba inkuru Robert impamvu adashaka kuvuga nuko hari ikindi impamvu ushaka mvuga imvugira iki urukwavu bararwe ngo kutarira nyoko bukwe rurinda ruvuga amagambo aremereye urumva none jyewe uwo murashaka ngo mvuge iki nago nzavuga sinzavuga ndi gutyo na igishoboka Imana izagikora iki ishaka kuzakora izakinkorera niyo ifite ubuzima bwanjye mu biganza byayo kandi namwe ababishoboye nkuko ninde bambe waruvuye kuvuga urukundo uzagira urukundo nk'izina rye azabikora utabishoboye yabireka ariko ubuzima nzi ko ari ubw'igihe gito nkaba mbuvuyemo nkajya mu bundi bwiza icyo nicyo cyizere mfite kandi ijana ku ijana.
kibazo cyanjye urakoze cyane nubwo iki kibazo cyanjye nsigaranye pending ejo takinsubije I want to thank you. Reka wisigarana iyo nuza. Ntabwo ikibazo cyo kuguha ngo abayobozi banye ndetayari and ready kuza performing I will. Kuko jewe ubundi to twiyaturamo ibyiza kugira ngo bisohore. Jewe nzaririmbira abanyarwanda. Anytime, very soon, igihe kizashoboka cyose. Nzahagara imbere muri stade n'abandi aho nzaba nashizwe niho nza performing. Aho Imana izaba yashizwe. Nshobora guhagarara muri stade naje kuririmba. Cyangwa ndimo kuvuga ivuga butumwa ari Imana yabitegetse ushobora guhagarara muri mu nkengero z'umujyi wa Kigali cyangwa mu ntara nkavuga ijambo ry'Imana cyangwa performing yes nawe udakunda ibyo nawe udakunda ibihe byose twagiye tunyuramo bya music yo gukomerwa amashyi ko waririmbye neza ugatahira amazi y'inyange abandi bagacura miliyoni yewe ibyo byose narabikoze byarambayeho ubuzima bwanjye bwose mwabonaga burya niko nabagaho nararirimbaga n'abo bahanzi bose local artist bakabaha amasheke Robert agatahira agacupa k'amazi y'inyange n'imodoka ya gisirikare iri bungeze Kanombe imyaka yose kuva twatangira music kuva muri 2002 kugeza mu gihe ubundi munga murakoze Janet karame mwaramutse mwiriwe ikibazo mfite kuri Robert wagize ibibazo bya utashatse ku disclosing hano uradisatinga ariko ikibazo mfite hari icyo urimo kubikoraho wowe n'u Rwanda rwakubyaye bica mu mategeko kugira ngo ubone way back to your homeland niba hari ikintu urimo kubikoraho urakeka ko bizageraho bigatungana in future wenda ugataha kuko wakoreye u Rwanda kukuru umunyarwanda kuko ufite love y'igihugu cyawe is there anything in plan urimo gukora kugira ngo amaherezo uzatahe kuko ndibaza kutazagumaho ngaho usaba ubufasha utegereza imana kwizakora ibitangaza is there anything you're doing cyangwa nabyo bi private nagushora kubi disclosing thank you ibyo byo urega ndi mu gihe cyayo bunubundi niyo mpamvu mumbaza gute ni nko kuvuga ngo wakwihakana imana nago nakwihakana imana kandi yo ari nayo umugenga wa byose kuba mbiteganya byose biri spirituali uwo urabishaka mu buryo buri physical nago nakubwira ngo nzabikora umutima urashaka umwuka nagutegeka ngo bikunde mukawera hanyuma rero ikindi sinzi n'impamvu wenda kuba niba ari ukuririmba kuba nababaye celebre mu gihugu nkaba umuririmbyi wamenyekanye ariko mu Bugande hano hari deserta hari de mobu retired abo bose bavuye mu gisirikare desata ni nk'ibihumbi buzuranye hano ariko wenda abo badizatinze kese zabo zigarukira mu mabataliyani ntago zavuzwe ngo zihitinge ku social media hari na benshi bandusha amapeti hari ba media hari ba kano hari ba ranks zose zirahari ariko nanumwo obabembereza ngo murudi nyumbani ako Robati niwe uri ku isonga mu guhamagarwa ngo atahe mwarakoze kunkunda n'ukuri birashimisha kubona mumpamagara ya gutaha ni ikigaragaza nta muntu n'umunyanga muri mwese n'ukuri nanjye ntabwo mbanga ndabakunda pe yego icyanyuma nabwo preparations zo gutaha ntabwo nabitegura nyiri ndi mu isi y'ubutayu ubu yego Robert ikintu naguhumuriza njyewe ndi mwene wabo wa Fandero haraza musaza w'umugore wawe ikintu tukwifuriza ni ukuba wa planninga gutaha kandi nta kitashoboka ubifatanyije n'u Rwanda turagukunda turumva ko wakora reconciliation wakoze turumva wataha kandi uzababarirwa urakoze cyane Karvana twihuta one question hanyuma tujye kwa gisa hanyuma
mbere cyo kuza kubigenza tuna uhora Robert. Okay, urakoze cyane. Godfather nkuko nawe wabivuze mu byukuri umushimira ko atatandukiriye ngo ajye mu wo yarwanyije ayifatanye nabo. Nge nkimara kumva ko ari gusaba ko public imufasha nahise mugira icyizere kuko murabizi neza tugende kuri profile ye iremereye cyane kuba yariswe ngo yahunze igihugu already opposition yagombaga kumusamira hejuru ubu ngubu biyifatanya nabo abafite amafaranga menshi kuko barabizi baramukeneye nge numva ko yagiye hanze nahise mvuga ngo Kayumba yaramurekirise byarangiye ariko kuba ari hano mu byukuri akeneye ubufasha wabafite mu mutima wo kumufasha yamufasha nuko abo ngabo aba muri opposition baze gusanga atari kumwe nabo njango turabyumvikana ibyo bintu rero mu byukuri wagira umutima wo gufasha yamufasha tutazana mu ruzinga kwera abuzubwa ufasha ugasanga nabo bantu baramushukishije iyi situation arimo mu byukuri nicyo nashaka kuvuga umushimira kandi yihangane mu byo arimo ariko anatekereza ku kintu mu byukuri cyatuma abivamo murakoze cyane. Wow, thank you Robert. Abantu bati Robert agomba gufashwa, tugomba kumufasha, ariko bose bagasoreza Robert uko byagenda kose yibuke ahindukire, yibuke yerekeza inzira imusubiza imuhira. Aha, twihuta gisa. Wihangane Roba, wihangane, ntekereza kwa ngaho waje guza ubufashura kubuhabwa ariko ugerageze kumva ibyifuzo by'abafana bawe. Twagiye. Gisa. Thank you Godfather. Thank you urakoze cyane. Ongerejwe my friend. Ya Godfather urakoze cyane, ndakeye ku ngo nayigongereye. Exactly, aho ndakumva. Ndabanza nshime ku bwino space. Ino space yuje nkeka yuko nta muntu takoze ku mutima kandi Robert imubwira yuko turamukunda kandi turamukumbuye n'igihugu kiramukumbuye. Nkeka yuko nyine abenshi turabizi ishyamba ikinjiramo umwana ariko rigasohokamo umugabo. Ndakeka kuri gusatira kuri sohokamo. Ikindi nanone Robert benshi ahangaha impungenge bafite ariko nkeka yuko zifite kuva mu nzira nizo kuvuga ati se Robert kumufasha biri ku mutima ariko se noneho nta nkurikizi iri nyuma y'ubufasha ndi wuze kuba namugenera. So Robert umuntu ugukunda bya nyabyo nge ndifuza yuko yagufasha ubu ngubu kuko urukundo dufite kukwerekana nirwo rufite kongera kugupushinga kumva yuko abanyarwanda tukigukeneye. So twebwe nk'abantu bari mwaha ngaha mfite ikibazo uratwifuzamo kugufasha kubwo gusunika iminsi ariko se Robert ku gihugu noneho wowe urifuza iki ku gihugu cyangwa ku butegetsi wowe nkawe ubu ngubu muri no periode urimo urifuza iki cyangwa wumva usaba iki. So ikindi Robert rwose benshi babura icyo bavuga gusa wumve yuko uko byagenda kose baravuga ngo mu gisirikare ngo aho kuba imbwa wabimva ariko nanone umusirikare muzima ntago asiga abakunda ku rugamba. So urakumbuwe kandi uracyakenewe n'ukuri ibyo utekereza byose ibyo ushyira imbere byose wumve yuko hari umutima ukigukeneye mu Rwanda. Nicyo nashakaga kukubwira. Ikindi nyine ba strong amagambo avuze ijambo ry'Imana yasaga nkaho benshi adutera impungenge, nge yanteye impungenge kuko benshi bageze mu kwiheba cyangwa bumva bagiye kugenda iteka batangira kuvuga ikintu kizasigara ari urwibutso. So uracyariho turagukeneye kandi turagukunda garuka. Nicyo nashakaga kuvuga. Ibindi abantu mumufashe mumufashe pe tumufashe nyine atari kuvuga ngo ibiri buze nyuma y'ibyo ngibyo. Ni umunyarwanda icyaba cyose
ashobora gutsitara ariko turashaka yo kongera ugagara Robert ibihe byiza akoze cyane urakoze DJ nakumva cyane ga pardon go ahead twihuta asansan banje kubasuza bateraniye hano nga muri no space nana shimira mwanya mwiza Godfather kwa ya duhaye akatuza na Sergeant Robert mbukuri twebwe wenda nkanje nakuze numva Robert nakuze numva ndirimbo za Robert nakuze nyine nziko Robert ari umwe mu nyingi za mwamba ziri muri RDF kandi nibyo koko byaragaragaraga mu bikorwa akora hama nyuma yo kumva ko Sergeant Robert yasohotse igihugu kandi akagisohokamo mu buryo wenda butari sawa byanteye ubwoba bituma nanashidikanya kuri Robert ni nayo mpamvu no munsi nifuje kujoininga ino space kugira ngo byibura ubwoba nagize menya ko Robert yasohotse igihugu kandi akagisohoka mu buryo butumvikanwaho nashatse kugira ngo aze kumfasha nyine ankure mu rujisho Sergeant Robert yari umwe muri RDF hari inshingano yari afite hanyuma haza gusohoka amakuru y'uko Sergeant Robert yaturutse igisirikare cy'u Rwanda Sergeant Robert urubyiruko rwagukundaga cyangwa se rwifuzaga gukura rugera ikirenge mu cyawe ni iki warubwira ku bijyanye no gukuraho urujijo bafite ku cyatumye usohoka igihe kuko amakuru menshi asohoka agiye avuga ibyabo bitandukanye nyamara mu byukuri ntago turabona conversation yawe uza uclearinga bus na kimwe mu bintu bikuvugwa watufashije ukatuvana mu rujijo bus tukamenya kimwe mu bintu bya byaratumye utoroka igisirikare cy'u Rwanda nkuko bivugwa ariko iyo nayo nabivuzeho keretse mu bishoko mu bifata hari abantu bagira isoni bakazihindura umujinya ibyo bibaho turabimenyere nk'abanyarwanda umuntu ugakora icyaha bakorega icyaha aho kugira ngo wisobanure ku cyaha ahubwo kitura wakureze umujinya ukabinkwa kundi nare nyine kuri umuntu kakurusha no burakari no apana nago ari ukomeze oya nta cyaha nakoze mu Rwanda nta cyaha nakoze mu Rwanda ahubwo nakoreye u Rwanda nakoreye u Rwanda mura n'ibizazane bitanturukaho ibizazane birefu nashobora kuvuga none nateze kuzavuga ariko n'ubundi n'imibereho yanjye kuva nyiri koporo ndi kapuraje nabisobanuye ntabwo uvuze nyiri private ariko nakomeje kugerageza kugira discipline nk'umusirikare uri trained ugitwaramo neza kugira ngo rero ubuzima bwanjye bwose nicyo nirindaga nagira ngo ni ubuzima bwanjye ntazasoza nabi cyangwa nkumpfe mbabaza abandi cyangwa mpfe ngo ngire ibindi bibazo ndasohoka ngo bibe amahoro naho byaranze bigaragara mu itangazamakuru ari bibi bangaragaza ishusho itari nziza kubafana n'abana banjye njya ntekereza intore zose nagiye noza intore zose nataramiye wenda z'urubyiruko ari abadiaspora ari n'abari mu Rwanda mu gihugu koko mushize mu gaciro koko nk'abantu banzi naba narozwe naba nabaye ikigoryi naba napfuye uruhe rupfu ku buryo natinyuka nkajya gufata umwana w'umukobwa muto cyangwa umwana wanjye n'inkumi n'abagore bari muri icyo gihugu cy'u Rwanda beza bankunda nakundaga nayo naba ndimo guhamurira iki naba nagiye ku mupfumu se yanshutse yasezeranyije naba navuye ikuzimu kwa Satani icyo kintu nicyo cyatumye ngira nagize n'ikibazo ndi namubona ndavuga ubwo abana banjye aho bari buri mukobwa wanjye atekereza tubu bavuze ku mwana wa Robert atekereza ngo ni gihe wundi akavuga ati ubundi bavuga ni gihe urumva kompleksi zagiye mu mitwe y'abana banjye so ibyanjye ni birefu nakubwiye ni porogaramu ni gahunda ni ibintu bya gisirikare ntago naza kubivuga n'ibindi
nago nabivuga nanuwe bavuga kubera umutekano cyangwa no kubera iki ni jewe wahisemo kufunga mdomo no kubiherana kuko nababariye n'ubu ngubu kwa mvuze mwumva mvuga ku cyerekeye byavuye mu itangazamakuru nkimara kugenda narahunze ku itariki 19 bakavuga ngo cyane nagikoze kuri 20 na zingahe n'eshatu ibyo byonyine byari bifite icyo bimenyesheje ibintu byarambabaje ariko ntabwo bikimbabaza kuko nababariye umutima wanjye urabohoye ubu naho ndi mba iyo umaze gusenga sinita kubona ndi mu kazu kameze gutyo nawo mbona ko nshagawe n'abamarayika nta kibazo mfite ariko nyine mu buzima ku mubiri bisanzwe umuntu agomba kugera ate kwifuza ubuzima bwiza nyine nta kingenga nkava mu mwanya nkajya mu wundi nzi ko imana izamfasha nkongera kugera di promotion indi yo kuva muri uwo mwanya nkajya nanone wundi mwiza cyane ariko nuko nyine abana b'abantu tudashobora kwihangana ntabwo nari nkwiye kuzajya mbayo nkavuga ni mumfashe murakoze gusa umuvandimwe niba atanyuzwe nuko mushubize yarumva speaking ngo undi buvuge no roba kari murori roba nta kibazo thank you dj thank you ntabwo ntekereza ko umaze umwanya ha Robert nkuko yavuze ko atazigera bivuga yatavuze atazigera nabivuga ugomba kubimwubahira narabyumvise mu kiganiro na Kasuku nago yigeza akunda kubivuga wenda ikindi kibazo kimwe Godfather mbere yuko ngenda ndashaka kubaza Robert apa ryo yo yubufasha wenda ashaka ko tumuhereza nk'umuntu twakunze niki kindi kintu yifuza bas kubanyarwanda none cyamufasha gutuma twongera kumubona as the sergeant Robert muri Army Jazz Band ariko duhereza ibyishimo nk'ibyo yaduha icyo nifuza ku banyarwanda urumva mu byaribyo byose nago watekereza kubarira gukora bije yo y'umwana uzavuka utararongora ubanza gutegura ibigendanye n'iby'ubukwe first of all ubanza gushaka fiance nurashaka fiance nurategura ubukwe utangiye gutegura iby'umwana ugiye kubyara cyangwa se utangiye kugura za napi utangiye kugura za kigoma n'ibindi byose bitunga umwana by'umwana mu twambaro tw'umwana uzi ko ari umukobwa cyangwa ari umuhungu uzabyara ushopi inzu utuntu tw'uruhinja no ubwo iyo ngiyo ni ukuvuga ngo mba nsimbutse naba nsimbutse kugira ngo icyo nzakora kugira ngo nongere ngaragare mu ruhando rw'abahanzi icyo nzakora kugira ngo leta yakora cyangwa abanyarwanda bakora first of all mubanze muhembure Robert wa none abanze ahumeke abanze ave kuri uyu musonga ariho noneho ikindi mukimbaze ubukurikiraho next time Robert yes murakoze kandi ndanashimira Godfather kuri platform aba yaduhaye nanashimira Sergeant Robert kuba twatekerezaga yuko wenda kuva Robert Sotse igihugu agiye kwifatanya n'imitwe irwanya leta bigarasha nk'uko twirwa tubibona hanze aha ariko nyine ndamushimira kuri kuba atarifuje gusenya ibintu yubatse ahubwo akaba akiri gushaka inzira byakemukamo agakomeza kukubakana n'abandi nk'uko yabitangiye so murakoze cyane All right. So Robert hano rero mfite ama message koko. Mfite ama message ubundi buze kuyasoma. Ngo byamfanze nabayikizungereze. Wihangane twe turacyatera blague, turacyatera urwanda ruraryoshye urabizi. Nubwo ruraryoshye KBC barayinduyeho bashyize inyugute ya A ubuhamize fresh. Urumva? So ugomba kuza gataye ndibuka tujya kwakenera BR urumva ugomba kugira. Ugomba kuza bahinduye izina hameze bye na hariya kuri ntuza ko afa parase hari kandi kabari kadanje ugomba kuza alfa parase yewe gawe hari impande alfa parase ugiye kugera kuri prince bro alfa parase sinasire barayisenya na piscine barayihinda barayitabata yubashe zayo urabona uhare ndero wingiye nko kuri ntuza ugeze nkara ugiye werekera kuri prince urabona ugiye werekera kuri prince aya hara kabari Robert kwa Boston yo umva Musa harasha
hameze fresh. Kuki utambwira ahantu hari urusengero? Urusengero rushashye zigezweho. No insengero roba ntabwo urusengero ugomba kumanza waza kumanza tukajya hari tugakubita uri buka muntu rekaze nkwibutse hari umuntu tugeze kuri ukatuje ujya kuririmba nigeze kujya tugeze kujya ujya kuririmba ntujya kuririmba rubavu ikibazo uri tunyibuka abandi uri buka tujya rubavu ugomba kujya kuririmba ku muganda ukaza anyway kambyihorere reka mfushe uri tunyenye okay kiki tubyihorere anyway wahitumenya gusa ese wakomeje naho tugeze rubavu umusa tubyihorere umva ikintu nkubwira kimwe roba to be honest kankubwira ikintu kimwe sibyo n'impamvu ni plus mugomba kubahore kanze nkubwire wa muvandimwe we Robert uri mu bantu twicaraga ukusira bivuga ngo iki urabizi ukicira ukamotiva abantu uri mu Rwanda n'abavuye ni mwe mba mwashakaga urusaku rwanje akavuye notezaga mu karyoherwa rya show yeri ne rega tumubwire roba niba wakurikiye urandakubizure niba wabonye ukuntu niba wumvishe ukuntu abantu barenze batandatu barindwi umunani hano mu magambo bakoresheje bose inyota Robert urakenewe reka ze kubizukure ntabwo ukiri Robert w'umuryango wawe uri Robert wa big family wa banyarwanda siko bimeze w'igihugu ati bw'abanyarwanda uko byagenda kose urabizi neza Robert urabizi neza ko end of the day urukumva uretse kuza hano of course udeza tabazakuvuruga sinzi niba icyo gisirikare cy'ikibazo cyo kuvuruga bagashyira bagabwa gukaranga nk'umudeza atanyine urabizi ibintu bibaho Desert of course ugomba kurya ndaki urumva ndusoza ofisi mwana nago wa kariyeri nago wa uburuga cyane eh harya cyamaze kubigisa I know za ubyihanganire ya ndi NCO nago ndi corporate cyangwa private ntibumva se ubwo nyine waza nyine ni ntuza nago nyere nago ndi sergeant nago ndi staff sergeant aho hose okay so urukumva rero nukuza ni sandare ni hariya ni nagatebe kicara hariya ngicara kumurindu akubitamira ntuza hanyuma iyo minsi ngayo igashira ukagaruka ndakubwiza ukuri urebye Kigali iraryoshye musa so ndizera ko ibyo ngibyo we hope ko ngireka tugushimire niba uko tubibona ko byonyine no kuba uvuga ati uramutse umenye iyo YouTube channel ishobora gufata indirimbo ya vuga igihugu neza bakayikoresha bashaka kugiharabika numvishe ukuntu abivuze uri deep ubabaye Nanjye nkafata umwanya wo gushimira abo bakunzi banjye abantu bafashe umwanya urubyiruko harimo njyango n'abapapa wenda bakuze mwese Imana ibahe umugisha mwakoze kuba mwafashe umwanya wanyu mukamara isaha irenga muri kumwe nanjye mwantekerejeho ariko njyewe nasabaga big fana kuntungura kwawe wose iyo uza gusanga ndi mu rwa seriyungiyo ndimo gushakisha akawunga ubwo wari bube ukivuganye nanjye gusa icyo mbifuriza mwese message nabaha ibi byose gukunda Robert kumuhamagara gusubira mu gihugu gukunda igihugu ni byiza ariko ikiruta cyose mwitegure Yesu ari hafi kugaruka mukizwe mwihane abasambanye mubereke abasinzi nka Big Father mubereke n'abandi bose bakora ibyaha ibindi kwangana ibitekerezo bitari byiza kwanga igihugu abanga umuyobozi w'igihugu abanga ubuyobozi bw'igihugu abo bose mujye musoma mu byanditswe murebe muri Baroma ibice 13 umurongo wa mbere kuko Imana yaravuga ngo niyishyiraho umutware kandi ngo utamwemeye abapinze Imana uko bimeze navuga ngo dutegetswe kuba twayoboka umuyobozi kandi ukanamusengera yo ni order ni itegeko kumusengera amahoro pana bibi kandi ubikuye ku mutima wawe n'Imana wabisenga nabi ushaka kugira ngo reka ugwize umurongo Imana ibereba mutima yacu mukunde igihugu mukibonere mu amahoro mukunde aho mugeze naho ni hatunze umwe nk'ubu ngubu jewe ibihugu byo ndera bisengera y'u Rwanda gasengera Uganda sengera umwami wanjye ubu ngubu mfite hano ni Museveni ubu mfite mu Rwanda ni Paul Kagame ndabasengera no kuvuga ngo ariko nteganya ko anytime twatungurwa na Yesu Kristo koko nagwa azateguza azaza tukiri mu butumwa kuvugana mukumva habayeho kintu kitwa kwimurwa
So ndabakunze mare baho mugisha ariko muzerekane ukundi igihe umunazerekana no gukunda Yesu Kristo. Wow. Wow. Mare urwamo amagambo meza gusa Roba. Ndabizi ndanakumvishe umbabarire. Ngewe nkuko ndahangaha nyoboye abantu space nk'abantu 231 ndagusomera message kugira ngo ubyumve. Reka ngusomere message ugerageze kubyumva. Ndabizi. Who was a soldier raised being a soldier? Here's the message for you. The other question, Robert Mutubarize ese yumva yakosora controversial iriho kuri internet nayo ko yaba inzitizi yuko abantu bamufasha akaba yabwira abanyarwanda impamvu yahunze igihugu ubwo musubiye mu kibazo Robert yahize n'isura mu katari kivugeho umuntu uri ahangaha Robert niba yavuze ko ibi bintu maybe nubwo yavuze ko ahangara komeje ati amategeko ya gisirikare mashyashya avuga ko it's our wish to reason peacefully, just give weather notice and results anyway. So Roba, abantu hano bati SK Robert ko turahangaha biriya ari amakuru ari mu kinyamakuru cyangwa ari amakuru yasohotse mu binyamakuru amushivuga avuga koko Robert kuko sinzi buri kubyumva hano dufite ababyeyi dufite nk'abantu batandukanye Robert ntabwo nge ntamya kandi bize gushyiramo desore uze kubyihanganira ahangaha nukumeze ndakasongo yiwa niyo mpamvu nitwa Godfather ndakubwira ibintu nk'ukuntu abantu bari kubimbwira ntabwo ngende buze gushyiramo imiyaga ntabwo ari kugusonga it's the reality ndakubwira ubumenyere ibyo abantu bari kugutekerezaho nta n'impamvu yo kutamenya icyo abantu gutekerezaho uyati yeah ugerageze kubyakira uko abantu bati SK Robert niba tatubwira impamvu yagiye yatumye agenda twe tukaba dufite version twahawe mu binyamakuru ko Robert yagiye amaze kurepinga nge ndinde mu byukuri wo gusupporting umuntu atorotse ubutabera iyo niyo reality ndi kukubwira n'abantu bari kubyandika ndagukora screenshot mbikwereke hano amaze kugira message 22 ziri muri chat yababawe ariko genda Janette wamwe nawo umugore wawe yanditse koko ariko ari kwandika icyongereza cya danje abandi bati ese Robert ni gute twebwe dushobora kwifata tugashyigikira umuntu watorotse ubutabera ashaka kumva ibibazo bari kwandika izi ni message bari kwandika icyo ni iyo ni message ya mbere undi ati SK Robert ntabwo aya makuru dufite yandi yuko y'ibyo byanditswe ko ari byo yahunze niba nta kindi kibisimura ngo tubwire ukuri ki niba atari byo bihakana kucya bihakana natubwira impamvu yagiye yahunze twe turi bare cyo turashingira kuki tumufasha mbabarire ni bitekerezo by'abantu so nkavuga nti urumva babisubiyemo kenshi pe so Robert tukavuga tuti rero hariyo mpamvu abantu bavuga bati SK ni iki cyakorwa kugeza amasaha Robert ukavuga ati ntabwo niteguye kugira ikintu na kimwe ntangaza ariko I need help ariko wumvishe ko abantu impungenge bafite nizo ngizo wumvishe dufashe umuntu uri mu ikosa dufashe umuntu watorotse ubutabera dufata umuntu wakoze icyaha cyarepo that is the question ariko ibyo bitavuze ko nkuko wavuze ko ari ubwiru it's your problem ni icyaha cyawe ntabwo ngiye kuguhatira ngo ngusunike ngo uvuge ngo nta kuko amaze guhakana ko atari byo bakubeshyeye ariko impamvu ubwo niwe wiyizi ntabwo nabo ngo yitubwira ngaha niba bitari ngombwa ariko tukavuga tuti aya ngaya nibyo magambo ari kuva mu bantu nibyo bintu biri kuva mu bantu barangaha biteguye kuguhereza support ariko bakavuga muri aya magambo so my brother mbere yuko nsoza ahangaha buri muntu wese arahari ikintu kimwe ndakubwira ko ubufasha bwa mbere cyangwa ubufasha bwa mbere wabashije kubona nubwo na financially nkuko ikenewe cyane wumvishe ko abantu bose bafite inyota yuko mu rugamba urimo Robert unyuve neza kuri aka kantu mu rugamba urimo ugomba no kurwana urugamba ukazatungura abantu uri Kanombe so abantu bari ahangaha bafite nimero yawe bayibonye everybody arakora uko umutima we ubimutuma
ukubyifuza hanyuma ubwo you want to get that support from your from your fans ari ku Kigali baragukumbuye abafana baragukunda sizi niba ari utwandikanye ijambo hanyuma noneho tugasezerera Robert nimero yabonetse dushimire nshimire Chantal Chantal urakoze kuzana iyi nimero ya Robert tukamuhamagara Kamanzi wakoze kuza muri space ukatuzanira ibi bintu thank you very much tekereza ko excuse me yes sir munotu na kuri aba bantu banditse message message yego ah wibuka umunsi umwe umunsi umwe twari muri stade bikuranga icyo gihe MC Mande nawe yararirimbaga yazanye abakobwa baza bambaye impenu bararirimba bahena bahenuka imbere ya His Excellence I need my charger by the way you don't remember I need my charger one hari charger ntabwo yinsubije komeza nuko rero ubwo nyuma yaho sinzo kuno baje kubaza iki mu kiganiro bambaza His Excellence niba akunda music nabahanza akunda mu Rwanda supportinga music nyarwanda ahita avuga ati kuko nawe nanjye iyo avuze nabivuga ndetse wa supportinga abo bantu bahe bahanzi barembe inyoni yari idunze ubona ko ibuka akantu karana trendinze cyane gatuma umusenza umupitipa isazima isazima noneho hari n'undi muyobozi wa all the pen icyo gihe nabizi nyine ibintu byose byagiye bikomba inyingi ya kimwe all the pen kapumeri riepa yose byari ikintu cyitwa RDB noneho ubwo umuyobozi wa RDB yari wa all the pen I think yaje baje kubaze iki gihe sinzi ikintu baje cyari kiri muri RDB bagomba kwegeranya abahanzi baratwakira twakira mu jazz band bafata ba Koffi Olomide ano ahantu bakuse ngo amafaranga yose komba mwa kwafashe mu kanya za Koffi Olomide mu kanya za ka miliyoni abagandi bakajya gutanga imisoro iwabo no kubaka iwabo ubuse koko nk'abanyarwanda babahanzi b'abanyarwanda bumva tekereza iki ahita avuga ngo pese abahanzi nk'abahe kuko abahanzi b'abanyarwanda barahari bano baririmba inyoni wari asubira mu December inyoni yari igonze uwo mama ndamwibuka yarabivuze gutyo mu itangazamakuru kandi we noneho amaze kubivuga abahanzi baricara mu kintu cyitwaga aburwa anako riam ihuriro ry'abahanzi barasakuza biposta hanyuma nicyo nera kubwira ni ijambo ryavuzwe rigahera hejuru niba ryavuye mu itangazo rya RDF bavuga ngo ku itariki 23 zoku kwezi kwa cumi na kumwe umusirikare Seje Majoro Kabera Robert yafashe umwana we kumva imyaka 15 mu murenge wa Ndera so icyo kugira ngo giformatinge mu rubyiruko cyavuzwe noneho na RDF akaba atorotse ubutabera arahigishwa uruhimbo aba bana bose bafite imyaka 25 kuzamuka kubera hasi ku 14 kuzamuka ni ukuvuga ngo baza Robert ko ari umunyamanyanga yahunze ubutabera niyo password n'uwatayipinga wese arandika ngo uwafasha se ikigarasha wahunze ubutabera adui ntacyo nabihindura kubaformata umutwe nkuba kurimo icyo kintu niyo naza mu Rwanda bakansingeza still umuntu yahomeza yumva ako gatoti karimo ko kuba Robert yakoze icyaha iki n'iki banyumva neza so nuvuga ngo jyose nabarakarira Dawidi arimo guterwa umukungu n'umugaragu umwe ataraza ibisonga yenda kumusatira ngo uyo mwica aba ati mumuriye he nangwa ati mumure kungo nabo mu kungo ati mana isubiza ku ntebe yanjye abo bose baza mana iza nabo azongera kunuka nuvuga ngo rero ugiye umuntu kunuka nago yanuka igitutsi kirute cyo natutwi ariko nzi mu mutima wanjye ko mfite umunezero muri njye nimba barandaririmba mu mutima wanjye umunezero utahemo so nta kibazo mfite ku muntu bambaye nongeye kugira ngo mfite urwike rw'umuntu wanuka cyangwa mfite ikibazo cy'umuntu uwo ari we wese narababariye n'utarancumuraho nawe naramubabariye azaza mubabariye nabo nabo ndabababariye alright Robert ndagushimiye urakoze urakoze cyane ngayo nguko ayo nguko Robert ati ntabwo nshobora kugira
ikintu na kimwe ntangaza n'amahitamo ye akasongo ihwa nti verisiyo dufite niyo twahawe cyangwa itangazo twabonye nta kirari hindura nuko nge mbikomeza kubifata muraho ariko Jeanette Karame Godfather butiki waruzamo yeah, icyo navugaga niba Robert ku internet turabona ibyo baba bamushinza yahakanye yes bishoboka kuba ari urugambo rwa internet ariko we nk'umuntu ukunda u Rwanda ntabwo yavuze impamvu yahunze u Rwanda ariko kandi ni n'uburenganzira bwe ku desertinga yumva yaruye cyangwa se ikwashaka Robert yavuze impamvu yahunze yayivuze iri kwa ni manungu niko komeza iri ku kigo Godfather ni manungu niko none cyo atakubwiye ni iki oh you Godfather you are right ni manungu niko kabisa we igaragaje kuri aradiyo none hari cyo tupishe manungu niko Godfather manungu niko no kuvuga ngo yatuyasobanu okay nibi byatubwiye ari byo ntabwo niba yavuze ko we no kuvuga ngo yararirimbye urimo kumva yego kuva imyaka yose yaririmbye abagenzi be abahanzi bandi bagahembwa bagahabwa contract abasevire we agacura agacupa kanire urumva ni modoka y'igisigare mujye zikanombe mu kigo urumva yego amafaranga akajya mu bamukoresheje sinzi rukumva icyo kintu ikindi yavuze ngo ntabwo yigeze ajya muri mission habe ndari ikindi ko ntabwo yigeze ajya muri mission iyo kandi abagenzi be bandi batahana amamiliyoni 10 miliyoni 20 birumva birumvi aho aho bamara akavuga ati bamara y'umwaka bakavana y'amafaranga afatika njyewe nabisaba abavyongozi bakambwira ngo mu mwaka dufite event nyinshi yabisobanuye specifically recorded ati dufite event nyinshi dufite kwibuka dufite kwibohora n'umunsi w'intwari ibintu byinjye byose umunsi w'intwari mu mwaka ibyo bintu byose bizabayo uzabukiri Darfur urimo kumva ibyo byose Robert abashije kubisobanura ati ibyo byose Robert kuva rya kuvigira nahereye ndirimba ntabwo nigeze mbona any help cyangwa mbona umusaruro nk'abandi ibindi atashatse kuvuga sinzi ibyo yagize ubwiro gusa hagataho tuvikana ikintu kimwe Robert icyaha aregwa cyangwa icyaha ashinjwa ni icyaha gikomeye icyaha cya repo ntabwo ibingibi biza kubirenza amaso ni icyaha cya repo kandi arepinga umutindi cyangwa umwana utujuje imyaka niyo makuru twabonye dufite amanyarayasimbura urimo kumva wavuga ko ari ukumubeshyera ariko yaza kuba ari victime cyangwa abeshyerwa kubera iki ntabwo yizeraga ubutabera exactly nicyo na aha ngaha nicyo kibazo nabajije Robert ati ubwiwe n'iki ko mbere yo guhunga ntavuganye na bamwe muri abo bahagarariye ubutabera akaribo bambwira ko ngomba kugenda wari kurenzaho iki aho warenzaho iki so ati eske tugaruke kuri iki kintu tugaruke kuri iki kintu eske Robert kujya on public gusaba ubufasha ubu ngubu barimo gusaba niyo yari inzira ikwiye yabonye yagombaga gukoresha kubera iki yahisemo iyi nzira dufite abantu benshi baba bahunga niyo mpamvu namaje gutangira ikiganiro uri muri wakiwe na HCR ati nakiwe na HCR afite n'ibyangombwa by'ubuhunzi iyo uri mu maboko ya HCR especially mu mujyi wa Kampala bafite support batanga ku buryo udashobora kugera muri end of the life cyangwa ubuzima ngo bugere hariya simvuze ngo ndi gupfundi ubufasha yasabye ahubwo Godfather wa my jam uretse gato kavuga nti ubutumwa nge nifuza ko Robert abona bwamugezeho kwa kugira ngo abantu bamwereke urukundo banamubwira ko bamukeneye
yikomanje ku mutima Robert atahe ntekereza ko ari bwo bufasha Robert akeneye kurusha ubundi kuko ntabwo ntekereza ko ntabwo mu Rwanda tugira ijyano cy'urupfu ntabwo benda kumukatira burundu nagera y'ibyaha bikamuhama azabihanirwa nk'umunyarwanda wari we wese nge murabizi na Semungu nge mbabo nibasanga yarakoze ibyaha bazamukamure nk'amatotwe ngiye wakasongo yiwa ntabwo njyangira amaranga mutima y'umuntu icyo ndeba njyana n'ukuri Robert tekereza ko message yagombaga kubona iruta izindi no kumwereka ko igihugu cyo kimukunda agomba gutaha akagenda kizera ubutabera buri mu gihugu yagerayo ubutabera icyacya muhama agafisinga ibihano kitamuhana kitamuhama akabumwere ndimba atari hanze ntabwo ntekereza ko ndimbati ndimbati bamushinje yashinjwaga ibyaha byinshi biruta byo gufata uriya mwana kandi hari n'ibimenyetso ariko ndimbati yabonye ubutabera arasohoka siko bimeze n'abandi twagiye tubona Prince ari hanze ni benshi twavuga bari hanze na yewe naburana bari hanze so ntabwo ntekereza ko Robert nk'umusirikare w'igihugu Robert nk'umuntu wakoze ibikorwa bigaragarira amaso ya buri wese ariwe bagiye kwigereza hangana ngo agiye nabe victim so ngavuga nti rero ubutumwa ngiyewe cyangwa n'inyota nicyo nifuzaga nuko Robert yakumva ko abanyarwanda baracyamukunda bura niyo umuntu ageze muri situation yumva ko abantu bamukuye amaboko cyangwa batakimushaka bamwanga agahura n'abantu bamwita ikigarasha kuriya ariko ati lista we n'urubyiruko rumubwira ko you are welcome back home ngwino ukomeze ubaki igihugu ntabwo acinka amabere ibyo wakoze arababariwe bakoze ibirenze ibyo wakoze kandi ntekereza ko ni space ndi buze kuyimwoherereza Chantal ndayiguha uyimwoherereze cyangwa nagenda yimwoherereza nabonye bampaye nimero nayo isevinze hanyuma noneho yumve ko icyambere agomba gukora no gutaha tukira aho ngaho rero ndero ngo ijambo Chantal Godfather reka mvuge nzamutse nshaka kuvuga yuko hari ikibazo ntuze Jeannette abajije nashaka gukora suggestion yeah okay go Jeannette yeah I need to do a suggestion noneho Chantal agakurikira uyu mugabo sergeant Robert tumutandukanye n'ibigarasha completely ibyo byumvikanye hano gusa Robert akeneye inzira guidance ukuntu akurikirana dossier ye neza akayigeza ku buyobozi bakumva ikibazo cye how gukurikirana idosiye ya buriya abantu bo hejuru bariya ba ibyo yatubwiye bashobora kuba aribo bamurenganyije ariko yandikiye leta akabikurikiza mu mategeko yenda akabona umuroya yarenganurwa rero conclusion yangira avuga iti Godfather wakoze cyane gukora ino space tukomeze tumukorera ubuvugizi tumugira inama akurikirana amategeko agere ahantu bashobora kumurenganura kuko ashobora kuba yarageze ahantu mu bayobozi bakamufatira hariya nawe akara so kiravuga iti tukomeze tumukorere ubuvugizi noneho azageraho arenganurwe atahe ariko my friend ntabwo Robert ari Godfather ntabwo ura mutipe ari simple individual ura mutipe yarafite platform ku buryo ntekereza ko arazwi ku rwego rw'igihugu ura mutipe ni muri ami bande ura mutipe yarafite izina rikomeye urimo kumva Robert ni umuntu muri waririmbye indirimbo zagira igihugu akamara ntabwo ntekereza ko Robert kumukorera Robert uvugize no Robert ibintu n'ibibiri nta by'ubuvugizi bwo gukorera Robert uvugize wamukorera nukuza ngaha tukamubwiza ukuri zigakamwe dutahanye tukamubwira ati ntiwaciye nk'amabere umva funga ibirato ufunga imishumi neza ufata inzira utahe ugende hariya ntabwo nose Robert nenda kumwica nta Robert bagiye muri Godfather arabizi ko nta wamwica wamwumvise turuka ko kuja ku murindi munurindi rwose ne ya manungu niko yabaye ko tuvuga ibintu mazina yabyo Robert nataha reka mabwiza ukuri njyewe ndabantu mutanga ubufasha ubwo bufasha ndabashishikariza kubutanga ubwo bufasha ushanta ubufasha mureke tubutange ariko amafaranga bashaka gutanga amafaranga muyafate
Robert agomba kubona message y'urukundo. Ayo mafaranga muyafate abashaka kumusupportinga tu contribute ayo mafaranga tuyoreze muri ambassade. Ambassade iyamuhe. Ntabwo Robert no zera Robert ari dufata amafaranga sinzi uko bitekereza. Aho Robert ari hariya Kampala sibyo? Robert yaza kuba ari ikibazo akenewe cyane. Robert aya masa none se nuko ntuza none se urwanda nirufitanye umubano na Kampala na Uganda yakaba yaratashye impamvu amuretse nuko ntacyo yishije nta nicyagize sho nkavuga nti ku Rwanda rwangiye uko mbibona niba mu byukuri mwumva mukomba gutanga support mureke mu collecting ya mafaranga niba mu byukuri nk'abafana ariko nje kubwanje nkumva amafaranga anyura muri ambassade bakazaya mugezaho akarangiza utwo tubaza ari kwitegura gutaha yumve ko urubyiruko n'abafana be bakunda ibihangano bye bamutegereje kandi akomeza agende akore akomeze agire akomeze asubire mu kazi nkavuga nti